bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu, turakomeza kubaha ikaze muri Sanga ku rubuga rwacu. Turi kumwe n'abatumirwa mwakurikiye mu gice cya mbere cy'ikiganiro. Abo batumirwa akaba ari Professeur Laurent Uwizeyimana, Joseph Bukeye, Colonel B. Mubaritaza Ndengeyinka ndetse na Tatien Ndorimana Miheto. Ngira ngo ushobora kuba agiye kwegereza agacupa k'amazi, kuko iyo abantu baganira hari igihe umuntu akenera gusoma ku mazi. Abatumirwa bacu rero ntabwo niriwe ngaruka ku bintu byo kubabwira abo muri bo. Ikiganiro kibanziriza iki ngiki aho twari turi kumwe nabo barongeye barabibwira bamwe cyangwa hafi ya bose, ntago ari ubwa mbere twari tuganiriye. None ndagira ngo mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro tugiye kubagezaho, mbwire muri make abatarabashije gukurikira igice cya mbere cy'iki kiganiro bagerageza nacyo bakakireba, kuko twakomoje ku ntambara yiswe y'uwa mbere z'Ukwakira 1990, ariko tugaruka by'umwihariko ku ijoro ry'uwa kane rishyira iry'uwa gatanu muri uwo mwaka w'1990. Rwose mwanyarukirayo, hatanzwemo ibitekerezo byinshi kandi naho bitandukanira ntibibuza uteze amatwi kugira ikintu asigarana gifatika. Batumirwa bacu, ikaze nanone. Ingingo ya kabiri ijyanye no kureba uko amahanga yitwaye imbere y'u Rwanda. Bari bafitanye umubano kuva intambara y'Ukwakira itangiye. Mu gihe cy'imyaka 30 ayo mahanga yitwaye ate imbere y'ubutegetsi bushya bwari bugiyeho? Uyu munsi ayo mahanga ararebesha iriya jisho ubutegetsi buriho muri iki gihe, ubutegetsi burangajwe imbere na FPR Inkotanyi. Professeur Laurent Uwizeyimana, nongeye kugusuhuza, ikaze. Mwakoze. Nizere ko buri wese afite akarahure k'amazi hafi ye, kuko hari igihe gakenerwa. Mu kiganiro nyine turi kumwe na Joseph Bukeye, tukaba hamwe. Joseph Bukeye, murakomeye, muri mu Bubiligi mwebwe, mu gihe Professeur Laurent Uwizeyimana ari mu gihugu cy'Ubufaransa. Turakomeye mu gihugu cy'umwami. Mu gihugu cy'umwami muri amahoro rwose, ni byiza. Hanyuma Colonel B. Mubaritaza Ndengeyinka uri mu gihugu cy'Ubusuwisi, muri amahoro? Nduzi ndaho mu gihugu cy'imisozi miremire. Bajya bavuga yuko kuva na kera bavuga yuko Ubusuwisi bujya gusa n'u Rwanda ku bijyanye n'imiterere y'imisozi n'ibibaya. Ni kuri ibyo ngibyo ukomojeho by'imisozi myiza, imisozi myiza rwose. U Rwanda rw'igihugu cy'imisozi igihumbi, ngira ngo n'Ubusuwisi ni uko nguko. Hanyuma Tatien Ndorimana Miheto, uri mu gihugu nawe cy'umwami mu Bubiligi. Ntibitangaje, igihugu cy'Ububiligi gifatanya amateka akomeye n'u Rwanda, niyo mpamvu hari abanyarwanda benshi. Murakomeye? Muraho neza Jean Claude, tumeze neza. Mwakoze kudutumira. Rwose batumirwa bacu, mbashimire cyane, mwigomwe byinshi. Naho ikiganiro cyaba nyuma y'amasaha y'akazi, ariko nyuma y'amasaha y'akazi abantu baba bananiwe, baba bakeneye no kwegera imiryango yabo bakaganira, bakavugana, bagafatanya. Ubwo rero kwigomwa umwanya nk'uyu rwose turabibashimira, ni iby'agaciro gakomeye. None Professeur Laurent Uwizeyimana, nzi ko umuntu w'umwarimu muri kaminuza, nubwo ubu ngubu wibereye mu kiruhuko, ariko uri umuntu wagiye ukora inyandiko zidashingiye gusa, zitagarukira gusa ku bijyanye n'iby'imyigishirize cyangwa iby'amasomo cyangwa iby'abo uyobora mu kwandika ibitabo, ahubwo unandika no ku bijyanye n'u Rwanda. Ibi rero iyi ngingo tugezeho nayo wayikomojeho, ugaruka ku bintu bijyanye n'imiterere n'umubano, uko wagiye uhindagurika bitewe n'imiterere nanone y'ubutegetsi bw'u Rwanda, uko Ububiligi bwatekerezaga intambara y'Ukwakira 1990 itangira, aho bumvaga babogamiye, uko bumvaga ibintu byagenda, ubutegetsi buhindutse mu Rwanda, uko babubonaga n'uko babubona uyu munsi. Ugira icyo bitubwiraho, kuko ingingo y'uyu munsi niyo turafatira nk'urugero rwo ku Bubiligi, ariko dushobora no kureba muri rusange ibihugu
uko cyane cyane biriya bikomeye uko byabonaga u Rwanda muri 90, uko babonaga ubutegetsi bushya bwa FPR Inkotanyi 1994 n'uyu munsi uko ubibona. Nicyo tugiye kuganiraho kugira ngo twumve niba hari ibiri guhinduka. Ijambo ni iryawe Professor, n'abandi barahita bakurikiraho, twese turagerageza kuvuga muri make. Mbere y'uko mvuga ku byerekeye uriya mwambasaderi, nuko mbese ntabwo ushobora kubyumva utarebye ukuntu byari bimeze icyo gihe ku isi yose. Urumva mbere y'uko Uburusiya bugwa URSS ivaho, Abanyamerika ntabwo bakundaga kwivanga mu bintu bya Afurika. Baravugaga bati bya bihugu by'ibikoloni byakolonije bizamenye ibihugu byakolonije kugira ngo bitajya mu Barusi. Niko babigenzaga, ku buryo uwashakaga kugira ngo azane ibintu byo kuvuga ngo ngiye kwa ntuze ku Burusiya bashaka kumukuraho. Reba muri Angola impera barayirwanyije n'ahandi. Ubwo Uburusiya buvuyeho, Abanyamerika baravuga bati tufite no gushaka undi mwanzi. Ntimwibagirwe kandi ko icyo gihe hariya bavuga ngo ni muri Moyen-Orient haratangiye kumera nabi. Urabona Irani yari maze gushyiraho 79 hagiyeho Khomeini. Iraq hari Saddam Hussein utera hejuru. Kandi ubwo Abanyamerika barashaka kugira inzira za peteroli kuba ko ziba nta kintu nta mbogamizi. Ubwo kandi hakurya yabo iwabo muri Afurika ya bita Golfe de Guinée hari peteroli nyinshi kandi niho hafi. Ubwo rero hakaba hari ikibazo kubera ko hari Ubufaransa. Nibwo rero bavuze bati umwanzi w'ubutaha ni Ubufaransa. Noneho Mitterrand abyumvise ahamagara bya bihugu byose bya Francophonie ko babyitaga la Bonne, kugira ngo arwanye Abanyamerika batazitwaza ibya demokarasi kugira ngo babirukane. Nibwo babwiye ati mugomba gutangiza demokarasi aka kanya. Ubwo asa n'ubaciye nuze baciye intege. Ubwo u Rwanda rero rukaba mbere ya Habyarimana bwabanaga n'Ububiligi cyane kurusha Ubufaransa. Ubufaransa batangiye kubana nabwo kuva muri 74 hari ambasaderi witwa Celestine Kabanda. Nibwo batangiye kuzana Air France igwa i Kigali, hanyuma basinya na za koru zo gutabarana. Ububiligi rero ntabwo bwabikunze. Ububiligi ntabwo bwakunze ko ntuze Habyarimana ajya ku Bufaransa kurusha uko yarabanye n'Ububiligi. Ubwo rero niho bashushe n'abahindura nabo. Urazi politiki ni politike. Mbere muzi ko mu Rwanda Ababiligi bafashaga Abatutsi, noneho muri 59 barahindura bafasha Abahutu. Ubwo rero muri icyo gihe urumva 89 niho ntuze yavuyeho URSS. Noneho Ububiligi bukaba butishimiye ko u Rwanda rwahaye mbese rwaba urw'Abafaransa. Umva rwaba urw'Abafaransa. Nuko intambara itangiye, ako kantu kakaba karahari ko atari bo kubwa Kayibanda. Ububiligi rwose nibo bwakoraga icyo gushaka. Abafaransa ari ambasade yego, ariko ntabwo bari bagize. Ubwo ngubwo nibwo Ababiligi Inkotanyi zakira ibiro ku buryo bari bahari kuva kera. Kandi ubwo za ambasade z'u Rwanda zikaba zidakora neza, barashyizemo abantu badashoboye badakora akazi kabo. Ngira ngo Yosefu ntabwo warubirimo, ntabwo wamvuguruza, kuko ambasaderi bari mu Bubiligi cyane. Ambasaderi wari mu Bubiligi ntabwo yashoboye kugira ikintu akora. Noneho haza rero ibyo ubwo ntabwo abari abambasaderi hirya no hino ntibagira ngo urabagaye niba tabaganye nazo wari mu Bubiligi
nta kintu yakoze ibyo agomba gukora, yakoze ibyo agomba gukora. Ubwo kandi oya urashaka kuvuga yuko yagombaga gukora uko ashoboye ku buryo se abari bahagarariye FPR inkotanyi mu gihugu nk'icyo ngicyo ko batagira ijambo? Urashaka kuvuga ko kuko atakoze akazi ke neza? Ntabwo akoze akazi ke. Bundi urabona muri za 60 na kangahe 65 hari abantu ba lobbying, bavuga twakwita lobbying. Hari abantu bavugira u Rwanda. Hari umuntu wari umujournaliste witwaga Lucie Bragard, yandikaga buri gihe ataka u Rwanda. Ubwo rero icyo gihe muri 90 nta kintu, ibyo byose byari byaravuyeho neza, nta mbese ambasaderi aba mu nzi we ubundi akajya hariya akagaruka ntacyo akoraga rwose. Kandi inkotanyi zo zaracengeye hose. Hari witwa Jean Gaulle yanguke yambwira, hari parti ya nimba ari parti liberal. Uwo muntu rwose yari yarabaye inkotanyi neza azirusha ahubwo ubukare. Nuko ibyo bigatuma urumva mu Bubiligi nta ntuzo na busa twari tuhafite. Nta kuntu mu Bufaransa hageze muri ibyo bihe Ndagijimana yarahageze atangira gukora, kandi mu Bufaransa nta kibazo cyahabaye. Ubwo nibwo Ababiligi babonye bitangiye, nibwo bahagaritse gutanga za mbunda zari zarishyuwe, kuko nari narabibaza icyo gihe hari hafi miliyoni 10 z'amadolari bari batanze, 150 by'Amabiligi bijya kungana na miliyoni 10 z'amadolari. Ibyo byose bazanye ku itariki ya 3 niho haje indege nka zingahe zizana ayo masaha, ariko bahita babihagarika. Ubwo wareba hariya muri kiriya gice dutuyemo ugasanga hari Zaire yo nabo barasinyanye amasezerano yo gufashanya muri ibyo bya gisirikare. Tanzania rero, Tanzania burya ntabwo yakundaga Habyarimana na busa. Ntabwo yakundaga Habyarimana kubera ko ubundi mbere bwa Kayibanda yari inshuti ya Nyerere cyane, ku buryo yaremeye no gutuza miliyoni y'abanyarwanda muri Tanzania. Ubwo kudeta ibaye kandi Kayibanda yuzuraga na Nyerere, ntabwo yigeze yemera iriya kudeta ya Habyarimana, cyane igihe atsembatsembye ba bategetsi bariho mbere. Ntabwo ariko Tanzania yigeze ifasha inkotanyi mbese ku buryo bugaragara, kubera ko Museveni yafunze umuhanda, cyo yarabizi, amakamyo yari hariya Mbarara bayahagaritse, kandi aherekejwe n'abapolisi b'Ubugande. Nuko bayasubiza muri Kampala na Nairobi, barongera banyura muri Tanzania. Uwo muhanda ni wari uhari wonyine. Uburundi murabyumva neza ko Uburundi nabwo ntabwo bwashoboraga kujya muri ibyo by'intuze gufasha inkotanyi ku buryo bugaragara, ariko bwarazifashaga cyane hari aho bigeze gushyira inkambi z'intuze zo kwitoza kurwana mu Burundi. Urumva, ariko nanone bagatinya ko babyerekanye n'Abanyarwanda bashobora kohereza impunzi z'Abarundi, nuko bakagenda bitonze, ariko nabo batari kumwe n'u Rwanda. Ubwo uwari kumwe n'u Rwanda wundi ni Kenya. Ahubwo Kenya burya yari ifashije u Rwanda kubera ko nawe yatinyaga Museveni. Muribuka wa mugore witwa Alice Lakwena yahungiye Kenya, noneho akajya atera aturutse muri Kenya, noneho Kenya ikaba ifite ubwoba ko Museveni nawe yazayitera. Ubwo rero Kenya niyo yonyine yavuze iti Ubugande biriya bintu bakoze ntabwo ari byo, kuko bateye igihugu. D'abord nintuze ni president wa wiwa, wundi hari amasezerano etc. Noneho mu Rwanda rero bakaba nanone usubiye kuri Tanzania bakoze ikosa rikomeye, nuko muri 1989 bagombaga gusimbura
secrétaire general wa UIWA. Tanzania itanga umukandida witwa Salim Ahmed Salim. Ubwo u Rwanda rutora umukandida wo muri Gabo. Tanzania irabimenye. Burya Salim Ahmed Salim yanga u Rwanda kuko barabimenye. Donc mu Rwanda bibagiwe ko Gabo iri kuri kilometero 2000 ko Tanzania bafitanye umupaka. Nuko ubwo u Rwanda rwatewe rwose, mbese nta nshuti zigaragara rufite keretse mu Zaire ya Mobutu. Zaire ya Mobutu nayo kandi ntacyo ari ishoboye, bari bamaze kuyifatira ibihano kubera abanyeshuri ngo biciwe Lubumbashi. Urumva u Rwanda rwari rwonyine kwirwana nimba nyakamwe nimba sinzi ukuntu bavuga mu Kinyarwanda. Urebye rero diplomasi nta cyagendaga, u Rwanda rwose rwari rwonyine, ku buryo na Museveni biya yakoze usibye Kenya nta wundi wigeze avuga ati ibyo bintu uri mukora ni ibiki. Professor, nari nakubajije ibibazo bibiri ariko unyemereye igice cya kabiri waza kukivuga abandi bamaze kugira nabo igitekerezo batanga kijyanye n'uko mu ntangiriro y'intambara uko u Rwanda rwagaragaraga cyangwa rwari rubanye n'andi mahanga. Igice cya kabiri kijyanye n'uko uko imyaka yasimburanye bishobora kuba byaragiye bihinduka, uko uyu munsi bihagaze, niba ijisho barebeshaga u Rwanda mu myaka 30 ishize ari ryo bakirirebesha kuri uyu munsi wa none. Unyemereye rwose waza kubigira icyo bivugaho tumaze kumva n'abandi. Reka mpere kuri Joseph Bukeye. Wigeze kubikomozaho kuko ahanini we nakubazaga ku bijyanye n'uko we wakoraga, wari umwe mu bakozi bakuru ba ambasade y'u Rwanda Uganda, wajya ubikomozaho, niyo mpamvu ntekereza ko ushobora no kubivugaho muri make. Ubona mu ntangiriro y'intambara u Rwanda rwari rwatewe nk'igihugu rwabashije kumvikanisha ko rukwiye gushyigikirwa nk'urwatewe, cyangwa ahubwo ntabwo rwagize abarwumva nk'uko byari bitegerejwe, ahubwo abari baruteye nibo bagiye bumvwa kurushaho? Hari icyo wabivugaho muri make? Murakoze. Ndabivuga ariko mbanze nuzuze mugenzi wanjye Roriye ku kibazo cya Tanzania. Tanzania yafashije inkotanyi. Duhereye kuri wari secrétaire general uriya Salim Ahmed Salim, nibyo koko ntabwo yakundaga u Rwanda na gato. Icyo gihe banatera, urumva wari perezida wa UIWA yari Museveni, secrétaire general akaba Salim, bose barwanya u Rwanda. Muribuka igihe bavuga ngo hari ibintu byabaye, Museveni amaze guhura na Habyarimana Nyagatare, Museveni akavuga ko inkotanyi zitari muri Uganda. Biza kugera muri Nations Unies, bya bindi twavugaga ngo ko Habyarimana atavuze ko Uganda yaduteye, bigeze muri Nations Unies Abanyamerika bashyiraho igitugu, baravuga ngo ntabwo bashobora kwiga ikibazo cy'u Rwanda na Uganda kitabanje kunyura muri OUA. Ngo OUA nigikora kikayinanira nibwo bashobora kukiga. Barongera ubwo batugarura muri OUA, inama ibera Abuja niho havuye ibintu bya gomu, baza kongeraho gomu neutre, baza kohereza le general Pareye aza gukora raporo ayigejeje muri OUA. Icyo gihe yavugaga ko nta nkotanyi ziri ku butaka bw'u Rwanda. Salimu ayishyira muri tiroir arayibika. Iyo raporo yasohotse, inkotanyi zarafashe Muvumba. Yagize uruhare rero rukomeye cyane. Ikindi, hari abadeserteri b'inkotanyi nyuma y'imirwano yabereye muri parike, igihe 30 Octobre bavuga ko babashubije hakurya, hari abambutse Muvumba bajya muri Tanzania, bahungira muri Tanzania. Noneho u Rwanda rurabasaba
nk'abantu b'abadeseriteri bari bari mu kurwanya u Rwanda, aho kugira ngo Tanzania batange, ahubwo Tanzania basubiza muri Uganda, barongera basubira mu nkotanyi, barongera basanga abandi. Ikindi ibyerekeye ibikoresho, byari bizwi neza ko ibikoresho byanyuraga muri Tanzania bikazahingukira muri Uganda kuri poli ahantu bita Port Bell, kugira ngo bimenye iyo habaga hari ibintu byaje ngubwo poli yose yabaga yuzuye abasirikare, nta muntu w'umusivile washobora kuhakandagira, ubwo n'ibyabaga bivuye byanyuze muri Tanzania. Tanzania rero yafashije rwose inkotanyi ku buryo bugaragara. Ku byerekeye Lonienda nari nanibagiwe ibyerekana ko intambara ya mbere, urebye intambara ya mbere twatsinzwe n'intambara diplomatique, ntabwo ari intambara y'amasasu nk'ibyo ngibyo byo muri Nations Unies, kugira ngo abantu bose babibona ko abantu bateye bavuye mu ngabo za Uganda. Nubwo bwose hari igihe tujya twibeshya, muri Uganda ntabwo bibujijwe ko umunyamahanga ashobora kujya mu ngabo. Ntabwo ushobora kuvuga ngo kubera ko yari mu ngabo za Uganda ngo yari yabaye umunya-Uganda, byo sibyo, amategeko ya Uganda siko abiteganya. Ariko abantu bose bari bazi ko hari ingabo zivuye mu ngabo za Uganda, ko Rwigema yari vice ministre, ko yabaye vice chef d'état major, ko Kagame yakoze muri renseignement n'abandi byari bizwi. Ariko kuva premier ministre w'Ububiligi Martens yakora urugendo rwa mbere, ni nkayo yari initiative ya mbere diplomatique yo kugira ngo barangize ikibazo, aho kugira ngo twe twari tuzi ko agiye kuza agasaba Uganda ati mugarure bari abasirikare banyu. Ubwo hari mu mwaka hari muri 1990 intambara igitera rwose. Uzi ko Habyarimana avuye New York yanyuze mu Bubiligi mbere yo gutaha, bagomba kuba ariho babivuganiye ko Martens yahise aza i Kampala. Noneho ikintu cya mbere yavuze aho kugira ngo avuga ati ni ingabo za Uganda zateye u Rwanda, cyangwa se ngo avuga ati Uganda yateye u Rwanda nk'uko twabivugaga icyo gihe, nibyo twavugaga, we yahise ahindura imvugo, avuga ko abantu bateye u Rwanda ari Abanyarwanda, nibo ba mbere n'Ababiligi ba mbere babivuze. Icyo gihe rero urumva ko yamvugo leta y'u Rwanda yavugaga yuko twatewe n'igihugu cy'amahanga ntiyari kiriho. Abantu bari batangiye kuvuga ati mwatewe n'impunzi zanyu, nimuvugane nazo. Aho ngaho niho twabaye nk'abatakaza intambara diplomatique. Abantu batangira kumva ko mbabaze icyo cyumvikane neza. Joseph Buke umbabare kuca mu ijambo, wabwira abantu ko iyo haba kuvuga ngo ni Ubugande bwateye u Rwanda, hari abari kuvuga bati nibyo koko kuko abo bantu bari mu gisirikare cya Uganda, ariko hari n'abavuga bati byari kuba yuko ari nko kwihakana ko abo bantu ari Abanyarwanda, bikaba biri gusubiza ikibazo ibubisi. Ibyo bintu byombi byari gutwarwa gute kugira ngo hataba impamvu zituma ikibazo kitumvikana kandi gihari? Byari kugenda bite? Ibyo bintu byari, iyo tuza gutandukanya impunzi tugatandukanya n'abantu bafashe intwaro bakajya mu ngabo z'igihugu cy'amahanga, ibyo bintu byari gushoboka. Iyo tuza kumvisha amahanga akabyemera ko twatewe n'igihugu cy'amahanga, icyo gihe hari za mekanisme zihari ziteganijwe z'uko bashobora kubwira Uganda uko igomba kwifata itabikora, bashobora no kwifatira ibihano. Ariko ntabwo bari gufatira ibihano Uganda ivuga iti abantu bagiye nubwo bancitse bwose hari Abanyarwanda basubiye iwabo. Ibyo bintu twashobora kubitandukanya. Ikibazo cy'impunzi cyari gifite cadre yacyo. Hari imishyikirano yari iriho, yenda umuntu yavuga ati imishyikirano yaratinze cyangwa se ntiyagendaga yihuta bihagije, ibyo ngibyo umuntu yabyumva. Ariko ntabwo umuntu yari kubivanga ngo abantu babe impunzi babe n'abarwanyi. Ibyo bintu ntabwo byigeze bitandukana. Ntabwo washoboraga gusobanura ko umuntu wari ufite umwanya ukomeye wari uhagarariye OUA hano i Buruseli, wari ufite pasiporo ya Uganda, ntabwo wari kumufata nk'impunzi y'Umunyarwanda.
nyamara byaragaragaye bamaze gutsinda ko yaje mu Rwanda ahubwo akaba umutegetsi. Ntabwo byari kugaragara ko umuntu wari muri OUA ari chef de service yaza kuza mu Rwanda akajya gutegeka urukiko rw'ikirenga. Ibyo bintu ntabwo bijyana, yari afite pasiporo y'ikindi gihugu. Impunzi twese ibyo bintu twabinyuzemo. Impunzi igira urupapuro rw'impunzi, ntabwo igira urupapuro rw'igihugu. Iyo wafashe ubwenegihugu bw'ikindi gihugu kugira ngo uzongere ugaruke ugire ubwenegihugu bwawe cyangwa usubirane ubw'impunzi, bigomba procedure. None se ubu twebwe ubu ngewe nsubiye mu Rwanda. Nsubiye mu Rwanda wagize ngo banyakira nk'umunyarwanda. Avuga bati ufite pasiporo y'Ababiligi. Ndetse numva ko ari ngo za procedure zo kongera gusaba ubwenegihugu bw'u Rwanda ko tutakibufite. Ntabwo rero byari kuba ari igitangaza gutandukanya ibyo bintu. Ikibazo rero ukuntu yenda Ababiligi bifashe, sinzi niba turi bubigereho cyangwa se niba nahita mbinyuramo rapidoma. Nagira ngo mbere yuko tugana aho ngaho cyane ubanza ukatubwira kuko unabikomojeho gato, abari bahagarariwe u Rwanda, ubutegetsi bw'u Rwanda nk'uwerekana yuko baba barabashije kumvikanisha neza iby'iyi ntambara y'Ukwakira 1990 cyangwa ahubwo inkotanyi zarushije abari ku butegetsi ibyo ngibyo bya diplomasi, kumenya gusobanura mbese ibibazo umuntu afite nuko ashaka kubikemura. Inkotanyi nizo zarushije abari ku butegetsi kuko amahanga mu ntangiriro murerekana, muravuga yuko yagiye yumva cyangwa aho ingufu mu buryo ubu n'ubu FPR Inkotanyi n'ingabo zayo. Joseph Bukeye. Icyo ngicyo nari nabaye nk'ugisubiza igihe navugaga ni intambara ya mbere twatsinzwe ntabwo ari amasasu. Intambara ya mbere twatsinzwe ni intambara ya diplomasi. Niyo ya mbere twatsinzwe. Ukuntu amahanga yagiye ahindura, urumva nk'ubwo muri 1991 abanyamerika babwiraga ku mugaragaro Uganda bati tuzi aho inkotanyi ziri iwanyu. Muribuka urwandiko Flateni yigeze kwandika yandikira mugenzi we w'Umuganda amubwira ati ziriya nkotanyi ziri iwanyu no muzisubizeyo mu guteza umutekano mukeya. Icyo gihe mu minsi ya mbere inkotanyi abanyamerika bemeraga muri diplomasi burya bagira imirongo batarenza. Inkotanyi ntiyashobora kwakirwa n'umuntu wo muri ambasade muri Amerika urenze secrétaire, zakirwa n'umuntu wo hasi. Ibintu byaje guhinduka, byageze muri za 92 91 irangira. Icyo gihe basigaye bakirwa n'umuntu wari nimero ya 2 muri ambasade witwaga Gribin. Uwo Gribin yageze abari nk'abo uhagarariye ahubwo FPR, ku buryo nk'icyo gihe iyo twajyaga muri ibyo bintu by'imishyikirano hari nk'umuntu wavuye i Kigali ushaka guhura n'inkotanyi, twanyuraga muri ambasade y'abanyamerika, nibo badushakiraga inkotanyi binyuze kuri uwo Gribin. Uwo Gribin rero niwe wari antene wa CIA, ni nawe wabaye ambasaderi wa mbere wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Rwanda ku butegetsi bwa FPR. Urumva aho ngaho bari barangije kwigaranzura uruhande rwa guverinoma ku byerekeye diplomasi, bari barimo kugenda bahindura uko abantu babona ubutegetsi bw'u Rwanda. Hari ikintu nacyo abantu batazi, guhera mu myaka ya 92 ishira 93 nko mu miryango mpuzamahanga hari abantu bajya kuguza amafaranga muri za FMI, muri za Banki Mondiale. Muzi ko byageze igihe kugira ngo bashobore kutuguriza amafaranga kugira ngo dushobore gusinya amasezerano, twagombaga kwitwaza umuntu uhagarariye FPR kandi tarafata ubutegetsi. Ukajya muri delegation bakatubwira ngo tubahe ibyangombwa. Umuntu w'inkotanyi duhanganye turimo kurwana akaza muri ambasade tukamuha pasiporo, akagenda akajya muri delegation akajya gukosinya. Iyo umuntu ajya gukosinya biba bivuga ko bakurebye imbere n'inyuma, bakavuga bati ubutegetsi bwanyu bwarangiye,
turabaguriza amafaranga ubundi tuzi ko muzayishyura ko muzaba mutakiriho. Icyo gihe ibintu bari bashoboye kubihindura. Niba rero ushaka ko nkusubiza ku kibazo cyawe nk'uko wari wabivuze uti FPR, icyo gihe FPR intambara ya diplomasi na media yari yayitsinze. Urakoze cyane Joseph Bukeye. Ngira ngo urundi rugero wenda abagiye gukurikiraho mwafatiraho kugira ngo abantu badasubiramo ibyo abandi bavuze, mwatubwira n'icyagiye kigaragara nk'igihe cy'imishyikirano ni uko hari igitutu biriya bihugu bikomeye yewe birimo n'Ubufaransa, n'ubwo bwari mu bihugu byari bifitanye umubano mwiza n'ubutegetsi bwariho mu Rwanda, ariko nacyo kivugwa nk'igihugu cyashyize igitutu ku butegetsi bwariho bwa Juvenal Habyarimana kugira ngo mu mishyikirano bajye bagerageza kwemera hatabaye kugorana, cyane cyane nk'ibyasabwaga n'uruhande rw'inkotanyi. Ibyo ngibyo ni ibintu bivugwa n'abagiye bakora amasesengura, muratubwira niba hari icyo baba bibeshyaho. Mbere yuko twumva Tatien Ndorimana Miheto, Colonel BM Balthazar Ndengeyinka, ndetse wigeze kubivuga uti ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe zo zari ku murimo wazo, zakoze iyo bwabaga, ariko ukabona yuko mbese ibijyanye na politike n'abayikoraga ari bo mbese batakoze umurimo wabo uko byari bikwiye kugira ngo habe gusigasira ibijyanye no kurinda igihugu cyari cyatewe. None wowe ubona wabwira abantu ko ibyo bintu koko byaba byarabangamiye ku buryo bugaragara mwebwe bari ku rugamba mushobora no kuhatanga ubugingo bwanyu, nk'ibyo ngibyo bimaze kuvugwa n'abamaze gufata ijambo berekana ko amahanga ashobora kuba yaragiye yumva kurushaho FPR inkotanyi kurusha kumva ubutegetsi bwariho, kandi mwe mwari ingabo ziri kurwanirira igihugu cy'u Rwanda. Mubona harabaye icyo kintu cyaba cyaragize ingaruka ku bijyanye namwe n'igisirikare? Hari ingaruka zabaye z'uko ubutegetsi bwagiye butakaza kumvwa mu gihe FPR yo yumvaga kurushaho. Colonel BM Balthazar Ndengeyinka. Murakoze. Hari umuntu wigeze kuvuga ku byerekeye abadiplomate b'abanyarwanda ko batakoze akazi bakoraga. Ndakeka ko ibintu byinshi ariho byari bishingiye. Ntabwo bigeze babona Uwizeyimana. Ndakeka ko niho byari bishingiye, ntabwo bigeze babona ibintu ku gihe. Nko muri 1986 nari nkiga mu Bubiligi muri École de Guerre, ambasaderi w'Amerika yari umujenerali muri Loni, yanyuze muri OTAN mu Burayi, aje gukora kampanye avuga ati ibihugu byose dufatanyije mugomba kudufasha gukuraho ubuhunzi ku isi. Asobanura ati amafaranga atunga impunzi iri ku isi bitwe tuyatanga, kandi agenda agabanuka iyi bije iyi. None ni ukuvuga ko tutakura ubuhunzi ku isi, hararisike yuko hazaba crise humanitaire. Icyo gihe nabwiye muri ambasade, ariko mwumvise ambasaderi w'Amerika icyo yavuze hano mu Burayi, kubona ko bisinziriye, ntabwo babikurikiye, ntibigeze bumva ibibazo impunzi zifite mu Rwanda. Gushishoza ntabwo byabayeho, ku buryo batera muri 90 ibyo byo kwirirwa mubabwira ngo ni abasirikare ba Uganda. Nkeka ko Uburayi bwose bwari bwaremeye yuko impunzi zo mu Rwanda zimaze igihe hanze, nta n'impamvu rwose zagomba kumara igihe hanze. Mbese navuga ko leta y'u Rwanda igize impunzi kwishishikaza kujya kuzicyura ntabwo babikoze. Nabiboneye urugero ko bahunze Ntega na Marangara nari Butare, abarundi bahise baza mu Rwanda, twabajyanye mu nkambi kubinginga ngo batahe, ariko wacu kubona ko batahe byitaye. Nicyo nabivugaho. Noneho intambara itangiye, ubwo deja diplomatique twari twaraguye ku abantu bari impunzi bataha, barakoze propagande, baremewe, kandi twebwe ukabona batabyitayeho, ahubwo
niba mwibuka ijambo perezida Habyarimana yigeze kuvuga ngo u Rwanda ni ikirahuri cyuzuye igitonyanga kirimo byahirima. Ubwo ni ukuvuga ko mu mutwe aba atumva ikibazo cy'impunzi uko cyumvikana ku isi. Buri muntu wese afite uburenganzira bwo kugira igihugu cye. Urumva nkaho ndumva harabaye negligence. Intambara itangiye rero navuga ko ku giti cyacu cy'ingabo duva hari umuminisitiri wo muri opposition twize kudisitaho muri MDR, twari duhuye rimwe nko muri za 1993 na 4 arambaza ati ndege nkati tubwize ukuri, iyo tuvuze ko abasirikari muri ingabo za Habyarimana mubona tuba tubabangamiye tubaca intege, ndamubwira ntigiyego ni gute wambwira ko ndi umusirikare wa Habyarimana mpembwa kuri bije hembwa ho ni si bije simwe muri kuki waba ministre wa MDR je nkaba umusirikare wa Habyarimana ibyo ni biki cyangwa si no mubyemera ko uko mubivuga mufatanyije n'inkotanyi mukemera ko turi abasirikare ba MRN ba Habyarimana, niba ari ukuri mutubwire dukore propaganda abasirikari bose bari kuri front, badashyigikiye ibyo bintu batahe bose bavemo. Ko twagiye nagiye nko muri konji wacu ku Kibuye nka 80% 85% bari MDR. Narahageze barambwira ati muracyarwana kandi twebwe turi MDR, mwebwe mu Rwanda MRN kubera iki? Abasirikare bose bagiye mu makonji batashye wabo mu giturage, uwo mwuka ni wahuye nabo. Ntabwo rero wamubwira ngo najye kuri arwana nk'uko arwanaga kandi yumva ntacyo arwanira. Ibyo ni efe y'amashyaka. Kandi naramubwiye nti tubabwire koko sensere mu bivuge ku mugaragaro, tujye tubabwire bitahe batoya tumwebwe inkotanyi zahita zinjira hano. None mube sensere, muri guverinoma muterete n'inkotanyi nabo bafite uburenganzira bwo gutaha, ariko muri Enfrancom usanga morale yaraguye, nta bushake bw'abasirikare byo ku Rwanda bumva barwanya cyane n'abandi bantu b'abanyarwanda bazaza mu Rwanda. Izo mbaraga zava inkotanyi zo iyo rangaje yavugaga mu Rwanda ku ngabo z'u Rwanda bababwiraga indi cyo gukomeza ku Rwanda bakafata ubutegetsi. Kw'ibyo gufata ubutegetsi ibyo byari bashishikaje, bagize imana ingabo z'u Rwanda zikabademobilize moraloma, ibyo byarabaye. Icyo ni igice cy'abasirikare. Hari ibindi bitavugwa. Intambara igeze hagati muri za 1991 habaye kura yo kureyereza yuko le plus grand problème ya géopolitique muri Afrika ni ibipande bibiri, le nord arabo-musulman et le sud animiste chrétien. Hagati ari bande tampon y'intambara zabaga. Se muracyanyumvara? Turakumva neza rwose Colonel BM Baritazari. Nabonaga byazimye rero. Turakumva neza. Nibyo uri kuvuga rwose biradushimishije kuko hari icyo bitwungura. Noneho icyo gihe muri 1991 hari kura yaje abanyamerika yarumarika yuko intambara inarangira hazaba icyo kibazo cya nord na sud ya Afrika. Murabona intambara ziri za Islamiste ziri muri za Somali za nizubu ngubu zigaragara, nicyo gihe zaragaragaraga ko zizaba. Hari propaganda yabaye yo kubaza Habyarimana na Mobutu bitari directement kuri niveau igaragara hejuru muri diplomasi, bakabasobanurira bati mwebwe ni mwemera intambara tuyirangize, ariko mubanze mutwemerere ko hari abantu bari muri nord ya Uganda baraha mwafashe. Ntabwo byanyuze muri diplomasi. Ndibuka ko byanyuze mu basirikari bigaga mu Bubiligi, babwira ambassade babwira attaché militaire ati ibyo bintu sinabijyamo, abo bantu simbazi ibi. Bahamagara i Kigali bamaneko abari baza kumva, barabisuzugura bati ibyo barabireka. Bukeye barababwira bati we Habyarimana uri umukristo, uzazi abapasitori, uzaze gusenga muri Amerika.
tuvugane nawe umukirisitu aranga yohereza James Gasana umuporoso ajyayo ajya gusenga. Uko babwiraga Kigali ni nako babwiraga n'inkotanyi. Mujye kubaza mu nkotanyi hari itimu yitwa y'abarokore, nta barokore bigeze bagira. James Gasana ukomojeho n'uwigeze kuba minisitiri w'ingabo mu Rwanda, hanyuma abantu bazagira ngo bashobora no kuba bazi igitabo cye cyitwa du parti état à l'état garnison, igitabo cyiza cyane abantu bakwiye gusoma. Yaje no kugira ibibazo kuko ubutegetsi bwariho hari aho bwageze ntibwamwumva, ahitamo kwigira mu mahanga arahunga. Wakomeza ko ari kugira ngo abantu batamuzi bamenye ko ari umuntu wabaye mu butegetsi kandi benshi babona ko hari ibintu yakoze by'ibikorwa bikomeye mu bihe bikomeye. Nanone yego wakwikomereza Colonel BM nk'icyo cyo kiragaragara ko wagiyeyo ajya gusenga nyine hamwe n'abapasitoro, ariko mu by'ukuri ntibwari gusenga, kwari gusobanura iyo geopolitike ya Nord Sud. Ntibemera abakirisitu bajye hamwe n'abanye bajye hamwe bazajye gufunga umupaka wa Isilamu kubera kutabyumva ibyo bya geopolitike. Babyumvise ntibabigira, ariko bo inkotanyi zabigiyemo. Ndumva ngeze mu nkotanyi narabajije bambwira ko hari abantu b'abarokore, reba Siza Kayizari ari umurokore, Rutatina ari umurokore, nibo bari barimo, nibo bageze. Kandi icyo gihe no kwa Museveni abe bagiyeyo, n'umudamu wa Museveni ndumva ari umurokore muri abo bajyaga gusenga muri Amerika. Nicyo ngicyo babinyuzeho rero birananirana. Mu butu ntiyabyumva na Byarimana ntiyabyumva, inkotanyi zo zirabyumva. Niho inkotanyi zatangiye kumva kurusha abandi ko zumvise ikibazo cya geopolitike mbere. Ndumva aho guhera muri 1991 FPR koko bagomba kuba decision yarabaye yo kuzafata FPR ko abandi batari kumva ibya geopolitike izakurikiraho. Nabo butu nicyo navuga mvuze icyo kubera ko cyo gishobora kubona cy'abasenga, gishobora kubona preve, ariko hari izindi nzira eshatu banyuze ntavuga ku mugaragaro. Urakoze cyane Colonel BM Baritazandengeye inka kuri ibyo bintu ufiteho ubumenyi kandi ukabisangiza abandi. None Tatien Ndorimana Miheto, hari uburyo, ntabwo nabyita amayeri, ahubwo hari uburyo inkotanyi zakoresheje aho Colonel BM Baritazandengeye inka asoreje, naho anagaragaza ko harimo n'ikintu cyatumye FPR inkotanyi biyorohera. Hari n'icyo kintu kijyanye n'aho politike y'akarere yari igeze, la geopolitique, ariko ko FPR inkotanyi hari n'ubundi buryo yakoresheje kugira ngo yumvikanishe ikibazo cyayo n'uko yabonaga cyakemurwa n'inzira yanyuzemo kugira ngo ibishyigikirwemo. Uko babivuze, hari wakongeraho ibindi batabashije gushyira ahabona? Murakoze, nashimye iyo bose buri umwe yagiye contribution yatanze. Reka mbaze ntere igipara. Yego. Colonel BM Ndeyinka ndamwibuka yaje kureba Premier Ministre Agathe Uwiringiyimana. Ubwo nahagana muhe mwaka? 1993 nyine mu mpera za numva Agathe yabaye Premier Ministre mu tariki zingahera mu kwa 7/93. Ni muri ayo mezi Arusha yari yarasinywe, ni mu mpera za 1993. Ni ushobora kuba byibuka kundusha, turi kumwe mu kiganiro. Rero se ntabwo yari yaje mu nama, ni ukuvuga ko yari muri contact formel, bya bindi yatubwiraga nyine. Menyere Minisitiri yavugaga baganira ntabwo ari we. Ariko rero nyine niyo image nibuka icyo gihe, niyo image nibuka icyo gihe cyo mu 1993 ravuze uyu musirikare mukoraje kureba Agathe de façon informelle. Reka dukomeze hanyuma urangije ikiganiro, urangije intervention utari zine eshatu ubu wahise mu kuzitubwira
nta kibazo birumvikana hari impamvu. Claude rero uti ni iki nakongeraho, niba twakomeza ikiganiro uko giteganije. Numvaga ibyo bavuze byafashije inkotanyi, ibyo bavugaga byafashije inkotanyi, ni uko nawe ubibona, hari ibindi wakongeraho? Igihe icyo navuga ni uko kurwanira impamvu uvuga ikumvikana igahita yumvikana, ntabwo bitangaje ko ayo mahanga twavuga cyane cyane diplomasi, kumva ko abantu bari impunzi kuva imyaka 30, nizo mpunzi zari zishaje mu izina ry'ubuhunzi ku isi yose, kandi bagashobora kubivuga neza ku buryo bwumvikana, aho bakomanze hose uvuga ikibazo nk'icyo, ntabwo bitangaje ko hagiraga empati, ikintu cyo no kumva ngo abantu bararwana intambara yo gutaha mu gihugu, abandi kwibaza impamvu usubiza abantu inyuma mukagenda mugomba kurasana. Njye ndumva icyo nakongera hari icyo ngicyo, ni uko FPR ari facile yoroherejwe n'ikibazo cyayo uko giteye, nubwo muri rusange ari ingingo 8 zarwanirwaga, ariko ikibazo cy'ubuhunzi kiri très sensible ukuntu, kandi cyahitaga cyumvikana. Kurwana n'abantu bakaranira uburenganzira bwabo muri diplomasi, abantu bose bahitaga bumva ari ibintu. Ndashaka kuvuga nyine ko hari impamvu nk'iyo yagiye ituma imiryango ikinguka ku buryo bworoshye, ariko cyane cyane nishimiye izi information zindi duhawe na bagenzi bacu bari batatu, nk'ibi ngibi Colonel yatubwiraga la géopolitique, ko FPR yumvise vuba na bwangu, byo byarigaragaje, kugira ngo ibindi twakomeza rero uko ikiganiro giteguye. Hari intervention zo kugira, ariko numvaga nareka kaburi wowe. Urakoze cyane Tatien Ndorimana Miheto. Mbere y'uko nongera ngatangirana n'uwo nahereyeho tugana no ku musozo, aho tuvuga ngo mbese ayo mahanga yahise yumva FPR inkotanyi ku bibazo byayo n'uko yabikemura, ndetse ayo mahanga akayiba hafi mu buryo ubu n'ubu. Uyu munsi arabona FPR iri ku butegetsi nk'uko yayitekerezaga. Ubwo tugafatira nk'urugero ku rwandiko cyangwa inyandiko duheruka kubona y'uwari ambasaderi w'Ububiligi mu Rwanda hagati y'umwaka w'1990 n'1994, ambasaderi Johan Swinen. Uyu munsi rwose muri iyi minsi wagaragaje muri iyo nyandiko ku buryo bweruye ko rwose imiterere y'ubutegetsi bw'u Rwanda muri iki gihe hari icyo ayinengaho. Mbere y'uko tuhagera buri wese agira icyo abivugaho, wowe nagira ngo numve niba wowe ku giti cyawe nk'umuntu rwose nawe wahataniye, uri ku ruhande rwa FPR inkotanyi, ugahatanira yuko uburenganzira mubona bwari bwarabangamiwe bwaharanirwa kandi bukagerwaho. Utubwire niba ubona koko nk'ubutegetsi bwariho mu Rwanda bwari bwarirengagije bidasubirwaho ikibazo cy'ubuhunzi, ikibazo cy'impunzi zari hanze, nta kantu na gatoya ko kucyitaho. Kuko muri iyi minsi twabashije no kuganira n'abantu bagiye batubwira ko hari amadosiye yo kukigaho yari ahari, ko wenda batabashije kucyihutisha nk'uko byari bikwiye, ariko nibura no kumenya ko kitari cyararangaranywe buheriheri, kuko n'icyo ngicyo amateka burya ni ibintu byabayeho, ntabwo abantu bakwiye no kugira icyo bagoreka. Icyo ngicyo hari ikintu wakibwiraho abantu? Cyane rwose cyane. Mu kanya naringize nti nizo mpunzi nkuru cyangwa zari zishaje, zari zimaze imyaka itabarika mu buhunzi ku isi yose. Rero kuvuga ngo u Rwanda rwari rwarakizeho, kugira ngo ikigaragara ni uko abanyarwanda ndetse n'abantu b'abanyapolitiki bo mu rwego navuga ruhanitse, ntabwo iki kibazo bari bakizi uko kingana ubunini bwacyo.
ntagombye kuvuga amazina umuntu ugomba kuba yarazi ikibazo ko kingana navuga ko ari perezida Habyarimana n'abandi bantu bake cyane n'abandi muri rusange ngiye nihuse nkagira igihe dushinga amashyaka nk'abayobozi b'amashyaka ya opozisiyo nta n'umwe wari uzi ko hari impunzi zirenga miliyoni abantu bagira ngo ni ibihumbi ijana ibihumbi bingahe se nguruye no mu mishyikirano u Rwanda rujyanye ofure rwatanze ruvuga ko ruzakira impunzi rwerekanye ahantu ho kwakira impunzi hashobora kwakira imiryango kugira ngo nka 20 n'ingahe tuvuga babaye benshi baba ibihumbi ijana mbese u Rwanda rwumvaga ko ikibazo cy'impunzi ngishize mu buryo bw'ubwinshi bw'abantu abanyarwanda ntabwo bazi iki kibazo ko kimeze abari abatwagira mubajije yavuye ku kibazo atarazi ubwo nayivuze mu buryo bw'imibare ariko n'izindi aspect zose kiriya kibazo ntabwo abanyarwanda kiriya kibazo bakimenye uruzi uti nyamara bagishobora kuba cyarizweho mu buryo bw'ibanga ntawe ubundi ni ikibazo cyagomba kwigwa bagatobora kikajya mu nama za guverinoma n'ibindi ntavuzeho byinshi iyo perezida wa repubulika avuze ati u Rwanda ni ikirahure cyuzuye biravuga nyine ko icyo kibazo cy'impunzi ntabashaka kukiga ntabashaka ko kibaho ntabashaka kumva abo bantu ikirahure cyaruzuye gituma kimenetse kinjiyemo umunyarwanda w'impunzi umwe yinjiye mu Rwanda u Rwanda rwasandara ndagira ntabwo icyo ni kimwe kigaragaza uburyo budasubirwaho imyumvire mu ijwi rya nyiri igihugu perezida w'u Rwanda w'icyo gihe kuri we impunzi n'u Rwanda yabigereranije n'ikirahure kidashobora kugira ikindi gitoya kikigeramo reba noneho muri 1982 abanyarwanda b'impunzi bari muri Uganda bameneshejwe n'ubutegetsi bubi na 1982 uko byabagendekeye hariya mu Mutara n'ahandi kugira ngo abantu benshi baze kumenya icyo kibazo ko cyagenze kigenda kigarukwaho baribuka ngo bahunga kujya mu Rwanda kandi n'abanyarwanda bageze mu Rwanda ati muri abanyarwanda basubiyeho ku ngufu rero icyo kibazo ntabwo twavuga ko cyitayeho ntabwo twavuga ko u Rwanda rwifuje ko kibonerwa igisubizo u Rwanda rusa n'urwifuje ko abantu atari abanyarwanda nta mwanya bafite mu Rwanda icyo navuga ni uko rwose muri make muri fraze imwe ikibazo cy'impunzi z'abatutsi zari zimaze imyaka 30 irenga hano hari abatutsi n'abanyarwanda bashaka kuvuga ati abanyarwanda wa mugani wikeye yavuze ati FPR ntabwo yigeze nibyo nyine yavugaga abanyarwanda niyo yabaga yivuga ikibazo cy'impunzi yavugaga abanyarwanda bose tuzi icyo byabaga bivuze icyo ari cyo abanyarwanda b'abatutsi reka mbe mpagarariye aho ku bwanjye icyo kibazo wari ukizi ashobora ndetse no kuba yakizi bihagije perezida Habyarimana n'abantu bakenda bakiganiraga ariko igisubizo yari yarakiboneye uvuga ngo ikirahure cyaruzuye igisubizo kindi bakiboneye twakibonye muri 1982 urakoze cyane rwose Tatien Ndorimana Miheto twatumira mu badukurikiye batabashije kureba ikiganiro twakoze tugaruka ku bijyanye n'ikibazo cy'impunzi niba cyari gifitiwe amadosiye cyarigwagaho bareba rwose ku rubuga rwacu hari ibiganiro bibiri twakoze mu minsi ishize harimo ibitekerezo bitandukanye n'uko Tatien Ndorimana Miheto abibona ibindi bikagira uko byuzuza ibyo yavuze mwazanagaho kajisho noneho ubwo turi kuri iyi ngingo ijyanye no kureba ukuntu amahanga harayumvise ikibazo uko FPR inkotanyi yakivugaga mu myaka 31 ishize hakaba n'amahanga yagiye ahindura indoro n'imyumvire ku bijyanye n'uko FPR inkotanyi iri ku butegetsi yagiye ishyira mu bikorwa
imyumvire y'imitegekere yayo. Uyu munsi ndagira ngo dufatire ku rugero rw'uwahoze ari ambasaderi w'Ububiligi mu Rwanda hagati ya 1990 na 1994 mu nyandiko aherutse gushyira ahagaragara y'amapaje atari na menshi, amapaje 2 gusa, avuga ku mubano w'ubutegetsi bw'Ububiligi n'ubutegetsi bw'u Rwanda, hagati y'igihugu cy'Ububiligi n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Avuga ko ngo amahanga n'Ububiligi burimo ko hari aho bagiye bagerageza no guhumiriza ku bitaragendaga neza ku mitegekere y'ubutegetsi bwa FPR. Akavuga ariko ko aho ibihe bigeze ibintu bidakwiye gukomeza kumera gutyo. Akavuga ko rwose hari imitegekere abona idakwiye, agatanga urugero rwaho mu minsi ishize ubutegetsi bw'Ububiligi bwari bwifuze yuko ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi n'uw'u Rwanda bahura bakaganira, cyane cyane ko ikibazo batumvikanagaho harimo n'ibijyanye n'uko urubanza rwa Paul Rusesabagina rwaciwe, cyane cyane Ababiligi bari mu bakomozaga ku kibazo cy'uburyo yafashwe, bavuga yuko ari ugushimutwa kw'amategeko mpuzamahanga n'amasezerano mpuzamahanga atabyemera ibyo. Hanyuma bakanongeraho yuko n'igihe cyo kuburana Paul Rusesabagina abavoka be abo yateganyaga batahawe uburenganzira bwo kumuburanira. Ibyo rero bikaba byaratumye uwahoze ari ambasaderi nyine akora iyo nyandiko avuga ko imitegekere n'imikorere y'ubutegetsi bw'u Rwanda abona rwose idahwitse, yareruye mu nyandiko ye. Ntabwo rero ari umuntu ubonetse wese ambasaderi Joan Swinen. None ubwo ikibazo ngira ngo buri wese agira icyo yatubwiraho, uretse n'Ububiligi, ibihugu byarebaga akajisho keza FPR Inkotanyi yatangira urugamba ndetse n'aho ifatiye ubutegetsi, uko imyaka yasimburanye tugeze uyu munsi, ako kajisho keza niko bakirebana abari ku butegetsi bw'u Rwanda, cyangwa basa nkaho ayo mahanga asa nkaho abona isura atari yiteze ku butegetsi bwa FPR Inkotanyi. Duhere aho natangiriye. Professeur Laurent Uwizeyimana, ijambo ni iryawe. Urabona byaragiye bihinduka, uyu munsi bigeze he? Abantu babigiramo irihe sesengura? Kuko ni ibintu bikomeye, kuko bikora ku gihugu, n'ibintu bishobora kugana ku mpinduka mu buhe buryo. Ijambo ni iryawe, ingaruka ibintu nk'ibyo bishobora kugira. Swinen muntu uze muri 1990, ibyo nyine wavugaga namwanditseho. Icyo gihe mu Bubiligi baravugaga bati ni mugende muzane Ababiligi bose bari mu Rwanda mubacyure. Abafaransa nabo bakaba barimo bacyura abandi banyamahanga b'abazungu bose bari mu Rwanda. Noneho Swinen aravuga ati mw'abantu mwe murabona ukuntu bimeze, nitugenda twese nta wamenya ibiza kuba ibyo ari byo, kubera ko iyo bimeze gutyo ntuza hari ijambo ryaje ngo abaheza ngundu, numvise ntabwo nzi neza icyo rivuga, ariko icyo gihe abaheza ngundu bafata ubutegetsi noneho bagakora ibintu by'ishyano. Ubwo rero nicyo bavugaga, kandi koko jewe navuze ko ari umuntu w'umugabo koko, kubera ko icyo gihe abaheza nguni buri umuntu yavuga ko ari abatihanganira abandi, abo batabona ibintu, abatihanganira abo batabona ibintu kimwe, cyangwa ni extremiste, wakwita extremiste. Nagerageje kure ko twabivuga mu Kinyarwanda. Ubwo nyine simbizi, ni ijambo rishya, kera ntibyabaga, ntabwo nari ndizi, naryumvise muri iyi minsi. Ubwo yashakaga, yagira ngo nyine, kuko muri 1990 higeze aho harashyuha, bavuga ibintu biteye ubwoba, babeshyera abantu bavuga ngo yashyize amazi hariya, yize uburozi mu mazi, ngo yagize gute, ku buryo ntawamenya ibyari kuba. Ubwo rero muri 1994 bose bafata inzira baragenda. Bagiye, ibyabaye murabizi. Ubwo ni ukuvuga ko icyo gihe Swinen icyo yanze ko kiba muri 1990 cyarabaye muri 1994, kandi kiba ari ishyano
rimwe ritumvikana udashobora kumva ukuntu abantu bakoze biriya bintu kandi isi yose ibona. Ubwo rero ababirigi babaye nk'aba kandi nabo bakaba bavuga bati ese buriya uzi ko kera biriya byo kuvuga ngo abahutu n'abatutsi amabuku bashyiramo ibyo by'abahutu n'abatutsi yo gufasha bamwe gutonesha bamwe abandi ntibatoneshe nyine nibo babizanye kuko yego abahutu n'abatutsi bariho ariko bashoboraga kubaho nta kwicana. Ubwo rero nabo bakaba bafite akantu ko kuvuga ati natwe tubifitemo uruhare. Kuva icyo gihe ngo mu 1994 ntabwo ari ababirigi gusa n'isi yose yarebaga neza FPR inkotanyi ivuga iti bari abantu bahagaritse jenoside. Nubwo umuntu ashobora kudabyemera ariko niko bari bazi. Ubwo bigenda biba nabi mu Rwanda ku buryo abantu benshi abanyamerika cyane cyane by'ibyo bya jenoside n'abongereza batangira kuvuga bati yewe jenoside ntabwo ari y'abatutsi gusa kuko hari n'abahutu bapfuye. Abafaransa bo bagakomeza kuvuga barahindura kubera ko bakeneye Kagame. Ababirigi rero byageze aho bariya bapfa bose abica akabura ukuntu bagenza bagakomeza kubashyigikira. Biriya bintu rero byantuze bya Rusesabagina ni nkaho ni cya gitonyanga Habyarimana yavugaga cyatumye ikirahure kirenga. Ubu ntawe uzi uko bizagenda, buriya diplomasi burya iratsindwa, twebwe turi hanze ntabwo tubimenya neza, ariko ibyo ari byo byose hari akantu kari hagati y'Ububirigi n'u Rwanda muri iki gihe kubera biriya bintu by'urubanza rwa Rusesabagina. Ariko si bwo bwonyine kuko nawe arabivuga ati hari ibintu byinshi twabonye hanyuma tugaceceka, none bigomba guhinduka. Urumva ko Ububirigi bwafashe u Rwanda bikomeye, amafaranga ari amafaranga yo gushyira muri za projet ari ibiki. U Rwanda rwabonye amafaranga avuye mu Ububirigi atari make, n'ubu kandi ruracyayabona. Ubwo rero igishoboka buriya nuko bagiye gutangira kuvugana nabi, bakaba bavuga bati amafaranga twabahaga turayaretse, cyangwa se mbese ntawamenya, ni ugutegereza tukazareba ibyo icyo ari cyo cyose. Kandi swinene rero ntugire ngo ni umuntu ubonetse wese, ni umuntu ku by'u Rwanda baramwumva cyane cyane ko yakomeje kujya mu Rwanda areba ibihaba, arivugira ubwe ko igihugu cyateye imbere. Muri urwo rwandiko nabyo arivuga ati hari ibintu byateye imbere, ariko bumva ariko kandi n'umuntu bumva cyane hariya mu Bubiligi. Ubwo tuzareba uko bizagenda kuko urabona ambasaderi wa ambasaderi cyangwa chargé de simbizi wo muri Amerika yagiye hariya ku rwibutso, ntabwo yanditse ko ari jenoside y'abatutsi, yanditse ko ari jenoside y'abanyarwanda. Mbese nibyo asa n'ushaka kuvuga. Ubundi babajije ambasaderi wa Amerika nanone aramubaza batese ati kuki wanga kuvuga ko ari jenoside yakorewe abatutsi kandi abandi bose babyemera? Asubiza ko rwose kuri bo abanyamerika atari jenoside yakorewe abatutsi gusa, ko ari jenoside yakorewe abanyarwanda. Ubwo urumva ko ibyo byerekeye gukoresha jenoside birimo biragabanuka kuko abantu batangiye kubona ko ibiba mu Rwanda mbese abantu barapfa buri gihe. Urakoze Professeur Laurent Uwizeyimana. Kugira ngo mbese ikiganiro kitaza kujya ku zindi ngingo wenda tutateguye, nko ku kintu kijyanye na jenoside, nacyo mperutse gutumiramo abantu banyuranye kugira ngo bagire icyo babivugaho, ariko muri make ni uko twanibukije ko kuba abantu bahigwa
bakicwa kubera ko ari abatutsi, hari abantu badashidikanya ko bakurikije igisobanuro cya jenoside biba jenoside yakorewe abatutsi. Hari abandi bantu nka Dr Theogene Rudasingwa n'ababitekereza nkawe bavuga ko hari n'abahutu bahizwe kubera ko bakanicwa kubera ko ari abahutu, nabo bakavuga yuko ari jenoside yakorewe abahutu. Ibyo ngibyo cyakora mu rwego mpuzamahanga ntabwo biragira ibihugu bibyemeza muri ubwo buryo. Hakaba n'abandi nk'uko wari utanze urugero Professor Laurent Uwizeyimana, Abongereza n'Abanyamerika bavuga ngo Rwandan genocide, jenoside rwande, bo bakabyemera gutyo. Ariko mu nyemerere ntabwo uyu munsi turi kuri iyi ngingo, ariko simvuga ko atari ingingo yaganirwaho, abanyarwanda bayiganiraho. Ariya makuba y'ubwicanyi budasanzwe bw'indengakamere bugera ku gihe cya jenoside ni ibintu abantu bakwiye kuganiraho, cyane cyane abantu bazirikana inzirakarengane zaguye muri ariya makuba bitari bikwiye na gatoya rwose. Icyo ngicyo abantu bakiganiraho no kunamira izo nzirakarengane, ariko siyo ngingo y'uyu munsi. Ndagira ngo tutaza kujya hanze y'ikiganiro, turi kuganira tureba amahanga n'umubano wayo n'u Rwanda ku bari ku butegetsi yewe cyangwa n'abashaka kubujyaho. Twabonye ko na FPR itarabujyaho, hari amahanga yayumvise akumva yaba hafi yayo no kuyishyigikira mu nzira yari irimo. Hanyuma uko imyaka yagiye isimburana, tukaba turi gufata urugero rw'ibihugu bishobora kuba bitakireba ubutegetsi bwa FPR inkotanyi nk'uko babukekaga. Umaze kubivuga uko bitekereza Professor Laurent Uwizeyimana. Turagira ngo aka kanya tunumve Joseph Bukeye, wowe ubibona ute? Bimaze guhinduka neza neza, ntabwo amahanga akibona, hari icyo mu gifaransa bita deception, kuba mbese babona baba baratengushwe wenda nuko ubutegetsi bwa FPR inkotanyi babutekerezaga nuko nguko bimeze. Dufatiye nko ku rugero rw'igihugu nk'Ububiligi, cyangwa kwaba ari ugukabya, uwabibona gutya uyu munsi. Joseph Bukeye, ufunguye mikoro. Urakoze. Ndagira ngo nongere nkurushye, iyo duhuye nk'ubu ngubu tuba tugomba kungurana ibitekerezo, kandi hari abantu batwumva. Hari utuntu tubiri nagira ngo nse n'uwunganira bambanjirije ku kibazo cyerekeye ibyo bita ari amasengesho y'abarokore. Nagira ngo mvuge ko Habyarimana yagiyemo. Umuntu witwaga Rudolf Decker wategekaga ibyo bya prayer breakfast wo mu Budage, yahoraga atumira Habyarimana ndetse akamutumira na Museveni, bajyaga bahurirayo inshuro nyinshi, ku buryo na nyuma intambara ibaye uwo Rudolf Decker yashatse kubahuza, hari naho yigeze kubahuza uretse ko ntacyo byatanze. Akandi ka kabiri ku byerekeye biriya by'ikibazo cy'impunzi, abantu bavuga ko nta cyakozwe, nagira ngo nibutse amasezerano yo muri 1989 ndetse n'imishyikirano yabaye ku butegetsi bwa Mine mu 1976. Hari abantu bakeka ko bitabaye. Kuri icyo kibazo rero umbajije, yenda tuhereye kuri ruriya rwandiko aho uvuga uti ese amahanga yaba atangiye guhindura uko ibona ubutegetsi bwa FPR. Ku kibazo cyerekeye Ububiligi, kuko nicyo turimo tuvuga ruriya rwandiko rwa Johannes Swinen, ndagira ngo tubisubize muri context. FPR itera muri 1990, abantu bari ku isonga mu bantu bayifashije ni famille libérale, abo ba Jean Gaulle, ba Louis Michel, nibo bayifashije cyane, ku buryo muri komisiyo d'enquête yabaye abasirikare b'Ababiligi bamaze gupfira mu Rwanda, yategetswe n'umuntu wo muri iyo famille libérale ariko mu majyaruguru uvuga Igifaransa, ndetse aza kuba premier ministre igihe kirekire. Dusa rero n'ababaye ni nka bya bintu mbese baca umugani ngo iyo inzovu zirwana ko ibyatsi ari byo bihababarira, ni umugani w'icyongereza. Hari intambara hano mu Bubiligi hagati ya famille libérale na famille y'abakirisitu, bagakeka ko abakirisitu bashyigikiye abahutu, none iyo famille libérale ikavuga iti uwahera hariya
twabahirika tukabambura ubutegetsi, bayirega kwifasha abahutu ndetse ko yanabafashije gukora jenoside. Biranayikora ku buryo kuva icyo gihe famiye y'abakirisitu ntabwo yongeye kugira amajwi yagiraga. Famiye liberali yategetse nka manda ebyiri. Ubu rero bamwe muri abo ngabo ubwo hari nko mu yihe myaka? kuva muri 1994 kugeza puratiko mu bungubu ndumva hari umuntu w'umukirisitu wategetse umwe gusa. Abandi bose ni abo ngabo ba famiye liberale cyangwa se bakaba barimo muri coalition. Ubwo rero icyo navuga nuko iyo generation y'abo bantu ba famiye liberale b'icyo gihe bari bafite ubutegetsi, bafite ingufu mu butegetsi. Iyo generation icyambere nuko irimo kugenda iva mu kibuga. Ikindi ubungubu imitekere y'Ububirigi ni amashyaka 7 ategekana, ntabwo bikiri ibyo ngibyo by'amashyaka yabaga ari 2 bashobora kugenda bajanisha. Ubungubu ni amashyaka 7. Muri ayo mashyaka 7 harimo abantu batagize aho bahuriye n'ikibazo cy'u Rwanda, bo babona ibintu bifatika. Niba bababwiye bati urubanza rwa Rusesabagina kubera ko mu minsi ishize narwo rwageze muri parlement, niba bababwiye bati Rusesabagina yabaye kidnappé, ibikurikiye kujya kubabwira ko urubanza rwagenze neza no, kuri bo yaribwe, yabaye kidnappé. Ibisigaye ni ibyo bita mu Gifaransa vice de forme. Uko baruca nyuma ntacyo bihindura. Nk'abo ngabo kuri bo uko babonaga FPR ntabwo ariko bakibona, barayibona ukundi. Uriya mu ministre wungirije ministre w'intebe, uriya mudamu wagomba kubona na Dr. Biruka, ntibabonane. Uriya no muri iyo famiye liberale, ubundi abantu bavuga ko ari ishyigikiye FPR, ariko n'indi generation ibona ibintu kundi. Ibyo rero ntibyaba bitangaje ko nka kuriya muri ruriya rwandiko rwa Swineni avuga ati hari n'ibintu bindi abantu babonaga ariko bagatinya kubivuga. Abaye nk'ibyo ibyo Swineni avuga n'ibyo byo kuvuga ngo hari umuntu uvuga aho tuvoa ibyo abandi babona ariko bagahitamo kubihwihwisa, kubiceceka. Ibyo yavuze mu minsi ishize, Philippe Regency yakoze ikintu kimeze nka carte blanche, nawe yarabyanditse abaza niba Ababiligi bakwiye gukomeza gufasha u Rwanda. Umudepite ushinzwe komisiyo yigiwemo kiriya kibazo cya Rusesabagina nawe yaranditse avuga ati ibintu bikwiye guhinduka. Ndumva hari n'undi mudepite wo mu bidukikije ecologiste nawe yarabivuze. Ndetse unarebye urabona FPR gifata ubutegetsi, umubano n'Ababiligi wari mwiza cyane ku buryo nka ubungubu service yatashe militaire mu Bubiligi isa naho itakibaho. Abanyeshuri bavaga mu Rwanda bazaga kwiga muri École Royale Militaire ndumva batakiza. Hari ibintu byinshi bizagenda bihinduka. Iyo ubona hari za incident ntoya ziba yenda mu Rwanda bo bakabifata ko ari nk'ibintu divers, ariko niba nko mu Rwanda baravuga ngo kubona abapolisi benshi mu muhanda ngo ni ikimenyetso cy'uko hari umutekano. Ku munyamahanga ahubwo mu bintu bakoresha bapima umutekano mu gihugu bareba abapolisi bari mu muhanda uko bangana. Iyo babonye hari abapolisi benshi, ibyo ngibyo bituma bavuga bati nta mutekano uhari. Iyo perception yuko FPR yibona ntabwo ariko abo hanze bayibona. Iyo bavuze bati igisambo, yerenda kuri inkuru ejo nabonye ngo barashe igisambo bakabaza abantu bati mutekerezaho iki, abandi bo bakavuga ngo cyamaze ngo ni igisambo. Ariko igisambo kubwira umuntu wo hanze ukabwira nk'umunyamerika ukabwira umubiri ngo barashe igisambo, akubwira ati no,
kuki tutagifashe ngo ugicire urubanza wakirashe gute? ahubwo utanze urugero wenda ruremereyemo ukuntu nubwo nyine ubuvuze uti nacyo cyakabaye gishyikirizwa inzego zishinzwe kuba zamukurikirana nawe akisobanura, ariko nk'abafunzwe kubera ko bavuze ibidashimishije ubutegetsi cyangwa ibihabanye n'imyemerere y'ubutegetsi, hari abantu bafunze ba Aimable Karasira, ba Yvonne Damange, ababurirwa irengero, n'abicwa barashwe n'abantu bataramenya neza icyo barasiwe. Hari nk'umusore bigeze kurasa hariya mu ntara y'Iburasirazuba bavuga yuko yari yarengeje amasaha ya biriya byo kubahiriza mbese ibi bijyanye na COVID-19, ariko bakavuga bati polisi yari imufite mu maboko yayo, yashoboraga kumujyana agakurikiranwa agahanwa bijyanye n'uko amabwiriza wenda bivuga. Ndumva ingero nk'izo zoroshye wenda arizo nizo waganishagaho werekana yuko ibyo bituma uretse n'abanyarwanda n'abanyamahanga bakomeza kwibaza ku bijyanye n'imiterere y'ubutegetsi. Hari no kurasa umuntu akavuga ngo yarwanyije abapolisi cyangwa ngo yaragiye kubacika. Iyo ubibwiye umunyamahanga aravuga ati kuki se warashe mu cyico? Umuntu niba agucitse wagerageje kubanza kurasa mu maguru ngo urebe niba atagwa hasi ukamufata, kuki wahise urasa mu mutwe niba umuntu agucitse? Ikindi mu cyongereza babyita ngo ni trigger happy. Ikintu cyo guhita urasa ntabwo ari ikimenyetso cy'igihugu kirimo umutekano, ni ikimenyetso cy'igihugu kirimo abantu bameze nk'abatizeye cyangwa batizeye system cyangwa, ariko ibyo ari byo byose ntabwo ari ikimenyetso cy'umutekano ko uko ikintu kibaye urasa, ndumva yenda n'abandi aho ngaho n'abandi bagakomeza. Ugize neza rwose, urakoze kuguhina Joseph Bukeye utubwira yuko muri make ubona impungenge z'imiterere z'imitegekere za hato na hato zituma amahanga agenda agira icyo yibaza, abona ko atarateze ku butegetsi bwa FPR Inkotanyi bwaba bumeze nk'uko babibona. Urugero utanze ni ku Bubiligi. Tugiye kugerageza kugira ngo ikiganiro cyo kubaremerera abatumirwa bacu ngo kibe kirekire ndetse n'abadukurikiye, tugiye mbere yo kumva Tatien Ndorimana Miheto twumve Colonel Ibem Balthazar Ndengeyinka. Mwebwe mubona umwuka w'imiterere y'ubutegetsi uko abanyarwanda turanabumverega n'abari imbere mu Rwanda ubu ngubu n'iterambere mu rwego rw'ikoranabuhanga ryaraje ku buryo nk'inkuru duheruka kubona ni yavugaga yuko umuryango wa nyakwigendera Gaspard Mirimo bagize gutya ku wa gatandatu ko inzego z'umutekano zaraje zipakira ibintu byabo zibivana mu nzu, barashushubikanyijwe. Hari hashize igihe kitari kinini barasenyewe sitasiyo ya esanse, nyamara bari kwerekana impapuro, twabonye kuri za video bari kwerekana bati dufite impapuro, urukiko rw'ikirenga rwemeza yuko nta kibazo iyi sitasiyo yacu ifite, ntimugomba kuyisenya, ariko barayisenye bayishyira hasi. Ibyo ni ibintu ni zimwe mu ngero muri nyinshi aho tubona abaturage bavuga iby'akarengane. Mwebwe mubona aya mahanga ibyo bintu nayo yarabirabutswe akaba avuga yuko wenda uko yabonaga ubu butegetsi atari uko nguko yari abuteze, ko hari ingaruka bishobora kugira biganisha no ku mpinduka. Mwebwe mubibona mute Colonel Ibem Balthazar Ndengeyinka? Nibyo koko nkuko FPR bayishyigikiye vuge bashatse kwiha ubutegetsi kuva mu 1992 ikajya ku butegetsi, ntabwo yari kugira ngo nikora amakosa mu mwaka umwe bayikureho. Icyo gihe nabo ubugize contradiction. Ngiye muri geopolitique nakongera nkavuga nti tujye tugerageza kureba imyaka 10-20 igiye gukurikiraho, kuko niyo watekanye. FPR igiye ku butegetsi kuva 1994, usibye ko yari ikurikiye jenoside, yahise ibonwa ko ari abicanyi kandi ko batazategeka igihe kirekire, ariko bikabananira kugira icyo batwara kubera jenoside yari imaze igihe ibayeho. Ubu rero kuva iki gihe kugeza iki gihe, igikangisho cya jenoside ubwacyo kinigiyeyo no mu myaka.
noneho isa naho yakoraga ibintu bakayihorera, igakora ibintu bakayihorera. Nko kuva nko mu myaka 2000 byaravugaga yuko ngo bagiye kwirukana interahamwe mu Kongo, ariko bakongera ko bishe miliyoni 2 z'abanyekongo. Ubu ngubu bivugwa ko zigeze kuri 68. Iteka bavuga ngo bakurikiye abantu bishe Abatutsi. Ntabwo ushobora kubwira amahanga miliyoni 6 z'abanyekongo ziruta Abatutsi bo mu Rwanda bapfu. Ntabwo bagombaga gupfa n'ibyo. Ariko abanyekongo bo bapfira iki? Icyo rero yarashyekiwe. Buriya butegetsi bwa Kagame arakomeza agira ngo niko bizahora azabonwa. Biriya byo kubeshya kamere sindi ikongo kandi ari wowe urwanayo bakamwihurira. So kuvuga ko batabibonaga barabibonaga. Ubu rero geopolitike navuga ko igiye guhinduka n'iyi. Mu by'ukuri bakene intambara iriya ya Nord Arabo-Musulman na Islamu iri gufata intera. Ibyo ari byose bakeneye abanyafurika bose kandi n'umutima wose, ni ukuvuga bafatanyije. Ubutegetsi bwagiyeho bwa FPR ntabwo bushobora kuzana stabilité ari mu Rwanda imbere ari no mu mahanga. Ni ukuvuga abo batangiye kuvuga jenoside y'Abahutu ikavuga koko noneho ikumvikana, ntabwo bayoboye yuko Abahutu kuva 1994 barenganyijwe rwose ku mugaragaro. Ngewe ruhari 1995 na 96 abadiplomate b'Abanyamerika twavuganaga, Ababirigi byose barabibonaga bagatanga amaraporo ndetse bakanatubwira. Ariko byagiriye hejuru bakaba bacitse geopolitike ni. Ubu rero geopolitike irimo irahinduka. Urabona ko abasirikare b'Abanyamerika bigiriye kuri tere Kongo. Kongo ni igihugu gikomeye muri kara karere, icyo gifite ibyo barwanira bya ekonomi. Kagame ntabwo akiri umuntu bazakoresha ku nyungu za Kongo, noneho bigirayo. Nk'uko Abafaransa igihe cy'intambara ikonje ya Union Soviétique n'Abanyamerika, burya Abafaransa bakoraga akazi, abasirikare b'Abafaransa muri Afurika bakoraga akazi ka Occident. Aho intambara irangiriye muri Burayi, Abanyamerika abasirikare 400 bari bafite, bashobora no kubona babo baje muri Afurika, niho biziye muri Afurika bati no Bufaransa noneho ntabwo tuzatunyura ku masosiyete yanyu tujye kushaka ibicuruzi Kongo, tuzabyikorera. N'ubu n'Abanyamerika barigerera Kongo barahari. Kuvuga ngo abasirikare b'Abanyarwanda bazongera gusubira Kongo kujya kuvuga ngo izo za koruta zinyura i Kigali, ndumva bizagabanuka. Ni ukuvuga rero na FPR ifite abasirikare bageze nk'ukwihumije, itashobora gutunga ibyo ari byo byose. Yatungaga n'amafaranga ibiraka ijya gukora bakayihemba. Amafaranga itunga Kongo ubu ntayo. Biraboneka ko igihe kigeze cy'uko ibyo gutegeka bitari norme. Nk'ubu ngubu mu Rwanda bazanye norme, nta muntu ugira umutungo kamere we, propriété privée. Ntayiba umuntu baraza bakamwambura amafaranga muri banke akagenda. Mwumvise ejo bundi umugore bambuye 300 by'amayero, bavuga yuko umuresikape, bavuga ngo nta mugore wo kugira amafaranga nagutya aho ngaho. Ayo najya muri leta ntibavuye ngo n'undi muntu wayibye, n'abapolisi bayatwaye. Amazu basuni bagurisha barwigara amafaranga amazu babata. Mu by'ukuri najya muri FPR. Iki kintu cyo kutubaha amategeko agenga isi, bakumva ntacyo bitwaye, ndumva bigeze igihe cy'uko batakongera kwemera kubi. Colonel BM Balthazar Ndege, nkurakoze kuri iryo sesengura ryawe, twibutsa abadukurikiye ko nkubwira abadukurikiye nibutsa ko wabaye mu ngabo z'u Rwanda, les forces armées rwandaises, ariko ko naho FPR ifatiye ubutegetsi wegereye ubutegetsi bushya ukajya mu ngabo
ariko ahagana mu mwaka w'ibihumbi 2003 ukaza gufata icyemezo cyo kuva mu Rwanda ukigira imahanga kuko wumvaga ariho wabonera umutekano. Nagira ngo nkubaze akantu ugasubize muri make twumve Tatien Ndorimana Miheto ku bijyanye n'uko mu mezi yashize ubutegetsi bw'u Rwanda bwasinyanye n'igihugu cya Amerika ko abasirikare ba Amerika bashobora kuza mu Rwanda bakinjiramo nta ubasatse bagasohokamo nta ubasatse bakinjira n'ibyo bashatse nta ubigenzuye, yewe bagira n'ibyaha bakorera mu Rwanda bikazajya gukurikiranwa muri Amerika, u Rwanda ntirugire icyo rubikoraho. Ni ibintu bikomeye bashaka kuhashinga imizi. None icyo cyo ubona wenda kidaha navuga icyizere ubutegetsi buriho ko bugishyigikiwe, ko bwaramba uko bubyifuza muri make cyane, hanyuma twumve Tatien. Ibyo ngibyo Amerika niba sinaho honyine yaba ifite abasirikari ku buryo n'ahandi Burayi bari ifite abasirikari mu kigo, imbere mu kigo ni muri Amerika. Nta mupolisi w'umufaransa nako w'umubiri cyangwa mu Buholandi cyangwa mu Mudage ujya mu kigo cy'abasirikari b'abanyamerika, mbese mbere nko muri Amerika. Ubwo ni ukuvuga ko ni nk'iyo statut bajyanye mu Rwanda. Mu Rwanda barabishakira iki? Ntawe ubizi. Kuvuga ko babashyigikiye, bashobora ahubwo kuba ubwabyo kuba bahari bishobora guteza impungenge Kagame ahubwo kurusha ko baba bataza. Ibyo ntawe wabimenye neza, sinagira icyo bivugaho ntabwo ushaka kugira icyo bivugaho. Nagiye kukubaza niba ahubwo hari igihe byamuviramo gusezererwa agasimburwa n'undi, none ubwo udashaka kubivugaho ntabwo nkugora. Nabivuga, sinshaka kwabonda mu ibyo byo kuvuga ngo baramushyigikiye, ahubwo barahari, bashobora no kumutera ikibazo yenda bashatse kumukuraho n'imbaraga, bakuzana ibidege bikaza bivuye iriyo, naho birasanzwe bihari. Bahari baramukurikira, bazi ibyo akora, ntabwo ari byavuga yuko ahakomeye mu Rwanda. Birashoboka ko byamutera ikibazo kuko kurusha badahari. Urakoze cyane Colonel BM Balthazar Ndengeyinka. Batumirwa bacu ko muri bane ndabashimira ko mufata igihe cyanyu nk'iki tukaganira. Tatien Ndorimana Miheto, rwose ndagira ngo numve nawe icyo utekereza iyo amahanga agize gutya akagira icyo akemanga ku butegetsi yahoze avuga ati birashyize hagiyeho ubutegetsi bushobora gutuma abanyarwanda babana neza. Aho ngaho ni mu myaka hafi 30 ishize, 27, 28, kuva 94 FPR Inkotanyi igiye ku butegetsi. Amahanga rwose arimo Abongereza, Abanyamerika, Ububirigi n'ibindi bihugu byavugaga biti ubutegetsi bugiyeho nyine buhinduye ibintu, hariho ubwicanyi bwageze kuri jenoside, none ubutegetsi bugiyeho buratanga icyizere ko abanyarwanda bakubaka igihugu cyabo. Ariko uyu munsi bakaba babivuga ku buryo butandukanye kure nuko iyo myaka ishize byari bimeze. Hari ikintu mwebwe mwegereye mubona mwari mwishimiye namwe ubutegetsi bugiyeho bushya, mubona hari ukuri kubivugwa? Dufatiye nko kuri iriya nyandiko ya uyu wahoze ari ambasaderi w'Ububirigi mu Rwanda, ambasaderi Joan Swinen, hari ahantu muvuga muti icyakora kuko hari ubutegetsi bwahitondera, hari ibintu bitagenda bikwiye gukosorwa, cyangwa muvuga muti ruriya rwandiko nyine n'iby'abazungu nta n'ukuri na gukeya kurimo? Tatien Ndorimana Miheto. Urakoze Jean Claude. Iyi ngingo tuganiraho iri vasite ni nini ukuntu twanayiganiriyeho, turimo turayiganiraho turi bane, ariko ndagerageza kwihuta. Igihe uko mbibona, uru rwandiko rw'uyu mugabo Swinen yanditse mu kinyejana cya 2021, ntabwo mbona agiye ko umuntu wari wese n'uburenganzira bwo kwicara afite intere cyangwa gukurikirana ibintu, yaba se umunyamakuru, yaba umunyapolitike, yaba umwanaliste, yaba politologue, ashobora gukora observation akandika, arabyemerewe. Ariko igihe mbere yo kugira ngo umuntu yicare yandike ku gihugu,
aba akwiye kubanza kwishyira mu mwanya akavuga ati ese ndi umunyarwanda nicaye i Kigali ibintu ngiye kwandika ku Rwanda ndi umunyarwanda nanjye nabyandika ku Bubiligi. Yagombye kugera kuri urwo rwego turimo, ntabwo tukiri mu gihe cya colonization cy'abategekwa n'abategetsi n'abategeka. Bagenzi banjye bagiye basa n'abagaruka ngo ntibakirebana akana ko mu jisho. Ntabwo u Rwanda ruyobowe n'abantu bashyizweho n'abazungu, ruyobowe n'abanyarwanda babiharaniye babigeraho. nkaba mbona bamaze imyaka 27 hafi 30 bubaka, bagerageza kubaka sisitemu yubakwa na FPR. Igihe mbona igenda itera imbere, ariko ane territoire qui se respecte. Turabizi iteka burya organisation institution yaba ndetse na institution na organisme yoboye igihugu iteka ibigira force faiblesse, igira menace na opportunité. Ibyo rero niko bimeze haba ku Rwanda haba n'ahandi. Ni ukuvuga ngo hari ibyiza u Rwanda rumaze kugeraho, ariko hari na faiblesse zinizi, hari menace zinizi, hari opportunité zinizi. Mu ndebere nk'u Rwanda ruzakira irushanwa ry'isi yose y'amagare y'umwaka utaha, bizaba ari ubwa mbere bibaye muri Afurika. Mu kanya twibazaga nk'icyo ni ikimenyetso n'indikateur, ntabwo ari publicité zo kwiyamamaza. Ni ukuvuga ko icyo gihugu gifitiwe icyizere n'isi yose, yiyemeje kuzajya kuhakorera irushanwa bwa mbere muri Afurika. Nk'icyo ni ikintu gikomeye cyane, ndavuga nka indikateur. Umuntu atatera ishoti kubera ntacyo bivuze. Ngira ngo ni mu mwaka wa 2025, ariko noneho nk'akarengane. Reka nkomeze oya, nagira ngo utange ufatire ku rugero rw'ikintu gifatika, akarengane tubona kavugwa n'abaturage buri munsi bataka. Reka nihute ndangirije rero nanzura kuri CNN, ndetse usibye nawe hari we namufata nk'umuturage, ariko hari n'umuntu uvugira guverinoma, minisitiri w'ububanyi n'amahanga, nawe afite ibyo yanditse kandi yarashujwe. Igihe nashimye ko yashujwe na mugenzi we w'u Rwanda. Mbona n'imyitwarire n'imikorere irimo agasuzuguro, irimo kutireba mu ndorerwamo ngo uba ari nayo wifuza ko ugiye kwandikaho n'abari we yireberamo. Hagomba kuba etalon, ikintu gipimirwaho. Ibi by'ububirigi burimo bitekereza gukora, uburyo bwibaza niba uko rwabyakira rubikorewe. Ubu u Rwanda narwo rwicara hera ruvuga ngo ubutabera burimo bubera hari i Buruseli bw'ibyihebe biherutse kurasa abantu. Ubwo butabera ntabwo bumeze neza. Ububirigi ntabwo bukwiye kujya kwivanga mu butabera burebana n'abantu bishe abanyarwanda, babikorera mu rwego rwa organisation criminelle bita organisation militaire. Ndumva iyo ngingo n'abanyihagarikiye aho. Ku bwanjye haba reciprocité. Ububirigi ibyo bwifuza abari nabyo bwifuriza u Rwanda. Ntabwo rero bihwitse, ntabwo bikwiye ko biha uburenganzira bumva badafite bwo kujya kuvuga ngo turimo turiga u Rwanda, ntabwo ruyoboye neza. U Rwanda rwose rujyaho rwego rwiga ububirigi, n'ububirigi ntabwo muyoboye neza. Iyo ngingo nyirekeyeho. Hanyuma rero ku ngero uvuze uti zitangwa z'ibitagenda kirahari, ariko sinabigeraho ntabanje kuvuga nihuta ko nkaho twavuze ngo inyito ya jenoside isi yemeje iyo ariyo, ariko abambere bayemeje bayemera bayizi n'abanyarwanda. nkaba numva ibyo ngibyo abanyarwanda bazahangana nabyo nibiba ikibazo. Mu kanya twavuze ngo mu Bubiligi ibintu birimo birahinduka, ngo hari generation nshya tugereranyije n'iza kera, cyane tuvuga kuri famille libérale. Ngira ngo nta gihe u Rwanda rutagiye rugira niyo narita gatotsi, haba ku Bubiligi haba n'ibindi bibazo by'ibihugu byose. Coopération bilatérale ni kumera teka harimo ibibazo. Wanyemerera nka kurogoya gato cyane.
nibyo uri kubigenza neza buri kantu ukavugaho ibintu bitari birebire ni byiza rwose biratuma dusoza ikiganiro mu kanya ariko nk'ibi bintu by'inyito ya jenoside nubwo bidafite aho bihuriye n'iyi ngingo mfashe nk'urugero iyo ubona nk'abantu bari muri FPR Inkotanyi nk'urugero rw'umuntu wari umunyamabanga mukuru wa FPR Inkotanyi Dr Theogene Rudasingwa avuga ko habaye jenoside yakorewe abahutu nk'umuntu wari uri muri FPR Inkotanyi mu nzego nkuru z'ubuyobozi akabivuga gutyo si we wenyine ubivuga n'abandi amoko yose anyuranye abivuga iyo ubibonye gutyo ni ibintu uvuga uti ubona ari ibintu abantu bafata bate gatoya rwose unagira ngo ako kantu mbona ko nka nkuriya mugabo Rudasingwa uvuga ngo FPR yakoze jenoside yari deuxième personnalité ou troisième personnalité wa FPR ndetse ari n'umusirikare mukuru ntabwo yari secrétaire général wa FPR gusa mu 1994 yari na major yari gusigara ukomeye azajye kwigemura aburanishwa icyo cyaha maze abone umwanya usesuye wo gusobanura iyo jenoside avuga yakoze yafatanije n'abandi gukora kimara ubwo buryo bwabo bworoshye kuva mu mateoriya bakabishyira mu bikorwa azagende yigemura ahantu aburana urubanza arutsinde cyangwa sinzi ko nabyita maze rero u Rwanda rwagize ibyago bikomeye kubiganiraho nk'uku nguku kumva tonekaye u Rwanda rwagize ibyago bikomeye rwabayemo jenoside yita irimbura abatutsi jenoside perpétrée contre les Tutsi rwabayemo intambara yahitanye abantu batabarika kuva muri 1990 kugera batabarika baba abasirikare b'impande zombi barwanaga hafi abasirikare ntabwo turabazi benshi bapfuye hafi abaturage batabarika benshi cyane ibi rero ni ibintu bizwi ku isi hose ahantu habaye intambara amarezo mu Rwanda population ya miliyoni zingahe agapfamo abantu batagira twarakubititse birengeje urugero nkaba rero abantu badakwiye ni byiza ko biganirwaho amateka y'u Rwanda akaganirwaho agahabwa n'amazina ayaberanye nayo ntabwo abanyarwanda bazize ingaruka z'intambara bazize intambara baba abasirikare baba abasivile ntabwo bazize jenoside ariko abatutsi bo bazize jenoside yabakorewe ibyo ni ibintu njye nuko mbibona nkaba numva ari izo nyito dukwiye koko kubiha umwanya bikaganirwaho abantu amateka y'u Rwanda ntabwo nta kuntu twavuga ngo azagarukira gusa ngo tujye tuvuga ngo jenoside yakorewe abatutsi n'iyi ntambara ishapitire ikomeye cyane izafata umwanya wayo ukwiye aya mateka y'urugamba amateka y'intambara zagwiriye u Rwanda ajye yigishwa n'agahinda kayarimo kamenyekane ariko byitwa uko byitwa abantu yo kuvangavanga yo kuba bibereye mu rugamba rwa negationisme kuko burya utangiye kuvuga ngo jenoside habaye ni papire negationniste que uri mu kuvuga ngo habaye jenoside ahimbye itarabayeho habaye intambara ihitana abantu benshi ibyo njye nuko mbizi reka nihute rero nari mujyanye kuri iyo ngingo ubwo ikintu cyane dukeneye kumva ni bigenze bite kugira ngo ibihugu byabonaga ubutegetsi bushya bwa FPR Inkotanyi noneho uyu munsi bihinduke kugira ngo uyu munsi bihinduke bitewe n'iki biriya hari impamvu uko mbibona hari impamvu zinyuranye ni geopolitique tuyize kuvugaho ni za intérêts surtout financiers économiques zigenga isi ntabwo aba nabo bakangisha u Rwanda ko noneho bagiye kujya bavuga ngo ntibaba bazi akababaro ntibaba bazi umusonga batera ngo nk'ibi bukozwemo ntabwo baba bazi ubugome barimo bakorera abantu barokotse jenoside iyo utangiye kuvuga ngo noneho ngiye kujya nyita jenoside Rwanda igenda umunyamerika cyangwa umwongereza ntacyo bibabwiye baradukinaho n'ubundi twicwa baradutereranye nta badutereranye kurusha abanyamerika n'abo bongereza ntabwo barabanya n'abafaransa usibye ko abafaransa baba baje no kurwana no kugira ariko bose ni bamwe icyo gukina rero bakinisha abantu bibabariye bazanaho ngo noneho nzajya mbyita gutya na gutya
kubera ko ngo uhanganye n'ubutegetsi buyobowe na kanaka w'itererangurwa rwa FPR, ibyo nko nk'umuresikape mbona ko ntabwo urwo rugamba barimo urugamba rw'umwanda batazanatsinda. Jewe noneho ndi umunyamerika ndabihiniza mbyita jenoside Rwanda. uretse ibijyanye na jenoside n'uko n'inyito yayo, ku bijyanye n'imitegekere n'uko abanyarwanda tubona niho ngiye kugera hose. Rero nyine hariya twavuga ngo mbanze nanzure kuri iki cyo kuvuga ngo abantu bose babivuzeho bagenzi banjye ko babona ko nk'Ububiligi bwajyaga bubona u Rwanda cyangwa n'ibindi bihugu ko bishobora kuzahinduka. Ngiye ku bwanjye mu muzo 1995 na 2006 kugera u Rwanda rwagize ingorane zidasanzwe, twagiye gufata agategeko hashize igihe kingana iki. Nkeka ko baduhereje ikiganza cyiza Ababiligi, Abafaransa bo baraturwanya icyo gihe. None ubu Abafaransa uyu munsi basa nabo, nkumva rero ngewe ntavuga ko ibintu byasubiye inyuma, njye mbona ibintu byaragiye bizamuka kuva na kera. Twagiye tugira ibihato, nkaba mbona rero ibyo twakwita ibihato biriho uyu munsi bidakomeye kurusha kuko byari bimeze mu myaka yashize. Ku bwanjye evolution ntabwo bigana aho kuvuga ngo twari twabarebaga gutya ngo none byahinduka, bigana muri iyi nyandiko ya Swinen. Njye ntabwo ariko mbibona, notama nk'ibyo Mukeye yavuze ati generation nshya na Minisitiri w'Intebe asimbuye uwo banganya imyaka cyangwa uwayirusha, Charles Michel. No muri famille liberale ntabwo ndahamye ko batabibona nka Wimesi bose, kandi ndakera n'ubundi naho ntabwo yabaga ari 100% ishyigikiye cyane ku buryo budasanzwe FPR. Habaga harimo kuko ba Wimesi, ariko ne gutinda ku bya politike na metiriza yo ni bya biruta na mugenzi we. Kubirebana rero na n'ingero mwatanze ngo abafungwa, abapfa barashwe na polisi, n'abanyagwa imitungo, ibyo nyine ni ibintu biri problematique, niryo jambo nkoresheje. Hari ibijya mu butabera tukamenya uko byagenze, hari n'ibiba bikiraho, hari n'ibitajya mu butabera. Ibyo rero ni ibintu bigomba kwitabwaho, bikwiye kwitabwaho. Nyine uko mbibona ibintu tubona nk'ibibazo de cri de demande de secours z'abaturage batabaza ubutegetsi ngo nibatabare, mbona ko sinzi akabazo agize yari arimo asoza, kandi natwe turi buhite dusoza kugira ngo ufite akantu gato ashaka kongeraho dusoza ahita kongeraho. Mu gihe ataragaruka, uwaba afite akantu ashaka kongeraho, turizera ko ari bugaruka agasoza igitekerezo cye. Niba mubona byanze bikunze, mubona yuko ibintu bigeze mu mpinduka, hanyuma tube dusoje. Professeur Laurien Uwizeyimana, nijye muheraho buri gihe. karibu komeza. Ubundi urabona ko mu by'ukuri mu Rwanda uko ibintu bigenda, uko imyaka igenda ikurikirana, niko ibibazo byiyongera. Urabona nka buriya, urabona ko mu by'ukuri mu myaka ishize inkotanyi zakoraga icyo zishaka, ntawe utinyuka kugira ikintu avuga. Reba izo miliyoni mwavugaga muri Kongo, icyo gihe raporo mapingi barayizitse. Noneho ejo bundi uriya umudogiteri abonye kuri Nobel barayizikura. Ariko nanone umuntu ntagomba kwibagirwa ko mu by'ukuri icyo abazungu bagenderaho ni intere zabo. Urabona Ubufaransa bugize gutya
burahinduye, butangiye gufasha Kagame, kandi ariwe mwanzi, umuntu yavuga ko ariwe mwanzi w'Ubufaransa. Abanyamerika nabo buriya bafite uko babona hariya hantu, cyane cyane kubera ko bakeneye ariya mabuye y'agaciro, hari coltan, colombo tantalite, ngombwa kugira ngo bakore biriya by'intuze bya electronique byose. Ubwo ni ukuvuga ko buriya abanyamerika bafite ukuntu babigenje, bakaba bazi neza ko batazagira icyo babura muri ayo mabuye y'agaciro, kandi batanyuze kuri Kagame, icyo gihe rero kuri bo ntabwo bazongera kumuhakwaho. Reba n'Ababiligi barahinduye, yego ushobora kuvuga ngo ntibarahindura neza kuko nta kintu turabona gifatika, ariko biriya ambasaderi yanditse birerekana ko mu by'ukuri ibintu birimo bihinduka. Kandi n'uriya mugore niba ari premier ministre cyangwa sinibuka neza, ni ministre w'intebe wungirije, akaba na ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'igihugu cy'Ububiligi, akaba ari ni Madame Wilmes. Buriya nawe ntugire ngo arishimye kubona baramusuzuguye kuriya. Mbese reka dutegereze, kuko ntawamenya uko ejo hazaba hameze. Reka dutegereze turebe, ariko ibyo ari byo byose ibintu ntabwo bizongera kumera nk'uko byari bisanzwe, ntabwo bishoboka. Urakoze cyane rwose Professeur Laurent Uwizeyimana. Akajambo wasorezaho Colonel Bem Balthazar Ndengeyinka mbere yuko tuza no kumva Joseph Bukeye? Nanjye icyo mbona nuko Kagame kimwe n'abandi baperezida bo muri Afurika gusa ubona badafite sensibilité kuri geopolitique, bakayihuza na politiki yabo. Uriya basabimbi baguye kubera ko kudakurikira igihe ku gihe, na Kagame ryo kuyobora igihugu muri norme zitemewe ku isi baramurekaga, ariko ubu ngubu byarangiye. Ntabwo yigeze abona ko igihe cyageze cyo kubireka, bazaburiye kubimukuraho. Aho nabonye muri Afurika bakoze neza geopolitique igahinduka, bakahindukira rimwe neza batibeshye ku gihe, ni ya communauté ya Blanche d'Afrique du Sud. Kuri ya mbere bayishyigiraga Abanyaburayi, hari utuntu twa matière première dutanu twakoraga muri industrie, nibagiwe utuzina twatwo na nobium yari irimo, nibo bari badufite bonyine n'Abarusiya. Ni ukuvuga ko industrie zino muri Occident, n'ubu twarize muri école de guerre l'industrie ya Allemagne fédérale, bakavuga bati tugize sanction, ntitugire icyo ducuruza n'aba Sud Africain, ekonomi yacu yagwa de 30%. Abazungu bakomeje bigira bakagarara, igihe guerre froide irangiriye bakabona ko Abanyaburayi utwo tuntu bazatugura muri Rusiya, none bahise bahindura batiriwe batera amahane. Abiwacu muri Afurika ndumva iyo vitesse batarayigera. Kagame arimo yigize ikintu cy'igihangange, kandi yaragizwe igihangange ndabimenye, akagira ngo niwe wabyigize. Hari rero barimo kumwereka, nubwo babushyigikira ngo ni independent, ngo wabe independent utunzwe n'amahanga, utishoboka. Nicyo navugaga, niyembere ko ari ne par rapport y'Uburayi, par rapport y'Amerika, ko atari ikintu cy'igihangange yagizwe gusa. Impamvu urashaka no kuvuga ko ashobora kuba yibeshya ko bakimushyigikiye? Urakoze cyane kuri ubwo busesenguzi Colonel Bem Balthazar Ndengeyinka. Ndabona Tatien Ndorimana Miheto atabashije kugaruka, sinzi akabazo yagize, ariko kubanza ari ikibazo cya connection. Joseph Bukeye, akajambo wumva wasorezaho kuri iyi ngingo tuganiriye, tureba ukuntu amahanga yatangiye rwose yegereye ubutegetsi bwa FPR, Inkotanyi yabwizeza kubushyigikira, ariko uyu munsi umuntu akabona ibihugu bimwe na bimwe bivuga ko byatengushywe. Mbese
imitegekere bitari byiteze ko yaba imeze gutyo, ndetse hakaba n'ibivuga ko rwose bidakwiye, babona imiyoborere atariyo. Ni iki wasorezaho kuri iyi ngingo twaganiriye, Joseph Bukeye? urakoze. ndagira ngo nisegure mu kanya, nanjye nagize ikibazo cya batiri ku buryo nagombye kujya gushaka kugira ngo ncomeke. Bibaho ubwo yenda na mugenzi wacu Tasiyani anagomba kuba ari icyo kibazo yagize cya batiri. Ni ahanini nagira ngo nse n'usubiza bimwe mu byo yatwunguyeho ibitekerezo, avuga ati ngewe ntacyo mbona cyahindutse. Ni nkaho yavuga ati nizaze zisanzwe ziterana amahembe n'ubu ngubu zikaba zirimo kuyaterana. Njye ntabwo ariko mbibona. Tuzi neza ko mu bantu bafashije buriya butegetsi bayihaye amafaranga atubutse harimo iriya miryango mpuzamahanga. Nk'ubu ngubu ikintu FPR igenderaho ni biriya byo kuvuga ngo bafite ngo ubukungu bwiyongera, todo croissance ngo igeze kuri 7, igeze kuri 6, igeze kuri kangahe. Ubu ngubu mwabonye ko n'uburyo ibyo bintu bibarwa, uburyo statistique zo mu Rwanda zikorwa, ntabwo abantu bakibyemera, kugeza naho muri iyo miryango imwe nka banki y'isi bari mu gusubiramo uko bajyaga babikora. Hari biriya byo kuvuga ngo abashoramari, ukuntu abashoramari babona ibihugu, ukuntu byabarwaga, ubu ngubu ntibakibyemera, babisubiyemo. Wareba imibare mishya ugasanga u Rwanda bimwe bajyaga bavuga ngo ni igihugu cya mbere cyangwa cya kabiri muri Afurika kitari no mu 10 bya mbere. Hari biriya byerekeye igipimo cy'amashuri. Ejo bundi mu byasohotse ubanza u Rwanda ruri ku mwanya w'142. Ibyo ngibyo siko bajyaga batubwira biriya bya tekinoloji byabo, ntabwo ariko byagaragara. Ubutegetsi bwa FPR muzi ukuntu bwari bufite amanota muri Afurika y'Iburengerazuba, cyane cyane kubera ukuntu basanzwe banga Ubufaransa, bakavuga bati uriya muntu ushobora guhangana n'Ubufaransa ni wewe. Mu minsi ishize hari ibihugu nka Benin, Togo, Gabon byagendaga ndetse bisaba ko u Rwanda ngo babohereze abantu kuza kubera kuko barwanya ruswa, kuza kubera kuko bacunga umutungo, kuza kubera kuko bafata imisoro. Abenshi muri abo ngabo habaye ibibazo, ngira ngo mwarabyumvise muri Togo aho wari woherejwe n'inkotanyi ahubwo yahunze ashakishwa. Abandi muri Benin kubera ko bashyitse buriho bukaba butarebwa neza, ngubu ayo manota yose bari bafite ntabwo bakiyafite. Muri Afurika y'Iburasirazuba ubu ngubu bose barahumutse. Iyo urebye ukuntu ibinyamakuru byandika, yenda ibyo muri Uganda ho navuga ko ari uko basanzwe batumvikana, ariko muri Kenya ubundi bandika ko u Rwanda ari nka modeli mu karere. Ubu ngubu sibyo bacyandika. Indi miryango mpuzamahanga ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu, abantu bibagirwa vuba ko iyo ubona ukuntu FPR yirirwa ituka Human Rights Watch, bibagirwa kuri mu miryango ya mbere yashyigikiye FPR ifata ubutegetsi. Ibyo bintu abantu barabyibagirwa. Abantu bibagirwa ko Amnesty International ubu ngubu mu Rwanda batacyemera, iri mu miryango ya mbere yabashyigikiye. Amalisiti y'abantu bashakishwa menshi yakozwe na Amnesty International na African Rights icyo gihe ubu ngubu ntikibaho, yakoranaga na Human Rights Watch. Abo bose bagiye bahinduka abahanga mu mateka, abo ba Bernard Ruga, bariya ba Philip Regens, aba Gishawo n'abandi ba Claudine Vidal, abo bose barahindutse. Ntabwo rero umuntu yavuga ngo nta cyahindutse bikirika umuntu adashaka kubireba, ariko ubundi ibintu byarahindutse. N'ubukungu bwabyo, igihugu cyicishye nka Tanzania, uzi ko u Rwanda rwavuga ngo rushaka ngo kujya ngo mu rwego rw'ibihugu à revenu moyen. Tanzania ntacyo yavuze. Tanzania ubu yagezemo muri ibyo bihugu à revenu moyen
u Rwanda rwasakuzaga kugeza ubu ntirurahagera. Yenda ubwo naba ndekeye aho ngaho, ariko njye rwose ntabwo navuga ko nta bintu byahindutse, byarahindutse. Ntabwo mvuze ko FPR izaba yavuyeho, ariko kuvuga ngo nta kintu cyahindutse ku buryo abantu bayibona numva bitaba ari byo. Ndagira ngo ngushimire cyane Joseph Bukeye, Tatien Ndorimana Miheto, wari wagize akabazo kajyanye na connection ya internet. Muri make cyane dusoza iki kiganiro kuri iriya ngingo ijyanye n'umubano w'u Rwanda n'amahanga, muri make ni iki wabwira abantu usoza? Murakoze rero Claude. Mu gusoza ndabanza nshimire wowe wadutumiye muri iki kiganiro, nshimire abo twafatanije gutanga ikiganiro n'ibitekerezo byacu. Nkaba rero nasoza nakwanzura iki kiganiro ngira inti mbwira abatwumva ko imibanire y'ibihugu, uko ibihugu bitera imbere, iteka haba hari ibyiza bikorwa, hakaba habamo n'ibidatunganye. Ni byiza rero ko ibidatunganye bivugwaho, bityo bikaba ababishinzwe bakabikosora. Ni kenshi tubona ubuyobozi bw'u Rwanda by'umwihariko perezida wa Repubulika akebura, ndetse u Rwanda ni kimwe mu bihugu bihana cyane abagize amakosa. Ariko tuvugishije ukuri, jye mvugishije ukuri, mbona u Rwanda ari igihugu gitera imbere. Ibyo bamwe bagize bati ese uko rwabanye n'ibihugu n'ibi kuva muri 1995 uyu munsi birerekeza he? Mbona ko byerekeza ahantu heza, nubwo koko hatabuze igitotsi, hatabuze amakosa, kandi n'ibisanzwe muri sosiyete. Ku ngero twagiye dutanga, ni byiza ko tuzajya dutanga ingero dufitiye gihamya. Harimo ingero zavuzwe umuntu yavuga ko atari zo, ariko reka turi mu kwanzura, reka ne gusubira inyuma mu kiganiro, nongere nanzure ngira nti wakoze kudutumira muri iki kiganiro, n'ubutaha tuzakomeza ibitumvikanye neza, niba ngombwa tuzabigarukaho. Mwakoze cyane. Ndagushimiye Tatien Ndorimana Miheto kuba witabiriye ubutumirwa bw'iki kiganiro, ndetse no mu kiganiro cyabanjirije iki. Professeur Laurien Uwizeyimana, wakoze cyane. Twaganiriye uri Toulouse, ni mu gihugu cy'Ubufaransa. Colonel B. Balthazar Ndengeyinka, twaganiriye uri mu gihugu cy'Ubusuwisi. Joseph Bukeye, tuganira uri mu gihugu cy'Ububiligi. Turabifuriza ibihe byiza, n'ubutaha nitubahamagara ntabwo dushidikanya ko muzigo mu mwanya wanyu mukaza kugira icyo musangiza abadukurikiye. Ibihe byiza rero namwe abadukurikiye, kandi turizera ko tuzongera guhura mu gihe kitarambiranye. Hagati aho rero turabifuriza kumererwa neza, baba bari mu Rwanda, baba n'abari hirya no hino ku isi. Naho ubutaha, ibihe byiza.